kundu ni gundi mabaro gana gati ko kajene we kubirinyuma ari bari mama yeri bavuga kwa bana ari kimwe muri ko bakikubira Afrika yetu Yenga mundu ni chuba we muchiri na karenga ye Rondu woko changwa kare ujava shaka kukuchula Bazo otu kwa yenge baya we Chime ya nyiri Tama kufa ya vare vare Changwa vanyura nishivara Ujana chirema mundu jisumbichi Radio Itahuka ijwi ry'ihuriro nyarwanda ivugira Washington DC turabasuhuje mwese abaduteza amatwi ku mugoroba w'uyu munsi kandi mwebwe mwese mukunda gukurikirana ibiganiro kuri Radio Itahuka aho turi ku cyumweru ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa 9 umwaka w'ibihumbi 2019 mukaba muri kumwe nanjye Chantal Nyange muri studio za Radio Itahuka dutangira ho tubiseguraho kubera ikibazo tugize muri studio za Radio Itahuka bikaba ngombwa yuko twongera tugatangira bundi bushyashya ntago rero ndibwize imbe mu magambo cyane gusa ikibazo nagira ngo mvuge nuko ni ikibazo cy'abanyarwanda abanyarwanda bafite mu Rwanda cy'ubukene bubugarije ariko ugasanga ahanini cyane ubwo bukene ari ubukene buzanwa n'ingirwa bategetsi n'ingirwa bayobozi bayoboye abanyarwanda ni byinshi rero mu by'ubwo bukene harimo imishinga mibi imishinga batekerezaho batabanje ngo bayigeho bareve icyo izazanira umuturage cyangwa izamarira igihugu hakaba rero hari n'ibibazo by'uko abanyarwanda rwose basigaye bagaburirwa ingona mu migezi rwose mwabibonye mwese aho ingona zisigaye zifata abantu zikabarya zikagenda rwose zibyina muri Nyabarongo zibyina imirambo y'abantu mu kanwa kazo ku buryo abantu babura ababatabara neza izo ngirwa abayobozi nizibe zagira icyo zikora cyangwa icyo zimarira abo baturage bose nizibye mu magambo rero reka tubyumve muri iki kiganiro dutegurirwa kandi tukagezwaho na Bwana Edouard Kabagema. Bwana Edouard Kabagema niba munteze amatwi ijambo ni iryanyu. Urakoze Chantal, ngira ngo abadukurikiye twari twabanje kubasuhuza nyine twari tugize akabazo ka technique ariko uragakemuye tugize Imana. Umuntu warugezweho ni Mukabizeye ni warutarangiza gusuhuza abatwumva namwe ijambo bagasuhuza abatwumva none tugatangira ikiganiro cyacu. Mukabizeye ijambo ni ryawe. Mukabizeye ntabwo aragaruka muri studio za Hadita ukabwana Kabagema. Eke urakoze cyane. Noneho rero reka dutangire ikiganiro cyacu kuko Ange na Muka na Emeline wabashuje abatwumva. Emeline yaba yashuje abatwumva. Emeline yari yabasuhuje. Okay, none reka tutangire ikiganiro cyacu cy'umunsi turakigira kigufiya kubera nyine ibibazo bya tekinike tugize tukaba dutaye iminota myinshi dufite ingingo ebyiri. Uyu munsi turareba ingingo ya mbere turi butindeho ni cyerekeye ngo ibinyabiziga bikoresha amashanyarazi Kagame agiye kuzana tukaba tuvuga ko ari ubusubira cyaha bwa Kagame mu gukora imishinga macuri cyangwa se imishinga yize nabi. Turababwira impamvu twabyise ko ari ubusubira cyaha bwa Kagame muri uriya mushinga wo kuzana ibinyabiziga ngo bikoresha amashanyarazi. Ntabwo ari ikintu kibi ariko twe turabona ko ari umushinga wize nabi cyane, nizo mpamvu twabyize ko ari ubusubira cyaha bwa Kagame. Ingingo ya kabiri tuganiraho ni amagambo Rutayisire yavuze ku bantu barwaye amavunja, yavuze ngo abantu barwaye amavunja ngo bashobora kuzagira ibibazo ngo urugendo rujya mu ijuru rushobora kuzabagora. Ikindi ni abantu ngo bafite umwanda ku mubiri ngo bambikwa amakanzu. Iyo ni ingingo ya kabiri. None ngo bambikwa amakanzu y'abagore bakabaforosa bakabateka kumesera imyenda yabo mu ruhame mu buryo bwo kubatesha agaciro kugira ngo wenda batazongera kugira umwanda. Ibyo nabyo turabona ari ibintu bigayitse turabiganiraho mu kanya. Ingingo ya mbere rero niba munyemereye twagenda buhoro buhoro
tukagenda tuyisobanura buhoro buhoro impamvu ingingo nako ikiganiro cy'umunsi twavuze ngo ibinyabiziga bikoresha amashanyarazi ni ubusubiracyaha bwa Kagame mu gukora imishinga macuri imishinga yize nabi turabihera yuko Kagame muzi ko yatuzaniye umushinga witwaga ngo one laptop per child mudasobwa kuri buri mwana uwo mushinga yawugize ko ari umushinga w'igitangazo n'ubu ngubu abazungu barawuvuga barawandika hose ngo buri mwana mu Rwanda ngo akoresha computer ariko wari umushinga wize nabi pe usibye ko nabisubiremo uwo mushinga izina bawuhaye ntabwo ari ryo kubera ko bazanye computer nkeya ugeranije n'abana bari mu gihugu kuko hari aho bavugaga ngo muri primary kuva mu mwambere kugera mu gatandatu hari abana miliyoni 2,600,000 ariko bazanye laptop zigeza kuri 280,000 ngire ngo urumva rero ko ni hafi kimwe cya 10 urumva donc bazanye laptop bazanye n'inke cyane ugeranye n'umubare w'abana ni hafi kimwe cya 10 ariko bakarenga bakawita ngo ni one laptop cyad mudasobwa kuri buri mwana ibyo twavuze ko ntabwo n'umuntu iyo zina bagomba kurihindura kugira kugira ngo byitwe mudasobwa kuri buri mwana nuko bagomba gutanga miliyoni mudasobwa miliyoni 2,600,000 aho kugira ngo batange mudasobwa 280,000 gusa urumva donc urumva ko icyo nacyo ni ikibazo kizina ariko rero mu mushinga wari wize nabi kubera ko icyo kibazo twakibajije kenshi turabaza tuti ni gute igihugu kirimo abantu miliyoni 12 batekereza habuze umuntu n'umwe ubona ko kuzana mudasobwa mu mashuri atagira amashanyarazi kandi zikoresha amashanyarazi bakazizana mu mashuri adakinze amashuri ava amashuri arimo ubucucike buteye ubwoba umwana atabasha kwinyagambura bakazizana mu mashuri abarimu badafite ubumenyi bwo kwigisha informatique kwigisha ikoranabuhanga ni gute iryo kosa ryashobora kubaho mu gihugu kimwe abantu miliyoni 12 ese Perezida Kagame yabuze umuntu umwe umugira inama ngo amubwire ko ibyo binagiye gukora amakosa atabaho ejo umuntu yanabonye mu badepite hari umudepite ubaza ngo abantu muri bari bushenge bari hehe abaza abantu muri RBC kiriya kigo gishinzwe iby'imiti ngo ni gute ngo mwashoboraga kujyana ngo icyuma ngo ibyuma by'ubuvuzi mukabijyana mu ivuriro ngo bikamara imyaka 2-3 bidakora ngo gute mwashobora ibyo byuma kubijyana ahantu ngo bidakenewe ariko umudepite akibagiza yuko usibye n'icyo nibyo byuma bajyanye wenda mu mavuriro 3-5 no habaye niyo skandale yo kuzana computer 280,000 bakazizana mu gihugu mu mashuri atagira amashanyarazi mashuri ava mashuri atagira intebe mashuri adakinze donc iyo ni ikosa riteye ubwoba noneho rero uyu mushinga turi bugane uyu munsi turabona ko nta kintu Kagame yigeze yigira kuri ayo makosa yabaye kuri uwo mushinga ngo wa mudasobwa kuri buri mwana kuko ni ibintu baje bajugunyaho ngo batateguye computer zibura ngaho ziborera mu bikarito zigira gute none bazanye undi mushinga nawo wize nabi cyane batarigeze bareba wenda ngo barebere ahandi ibintu tuvuge ahandi iyo bita ngo ibinyabiziga bikoresha amashanyarazi byabaye mu bindi bihugu wenda byateye imbere ngo barebe ibibazo byahabaye noneho umushinga bawutegure neza bo angaha rero hari ikibazo ntabwo tuvuge hari ejo ubundi abamotari bavugaga ngo mu Rwanda ngo abamotari ngo bamotari ngo 2,500 ngo batware abantu ngo numva ko ari moto 2,500 Kagame agiye kuzivanaho mwarabyumvaga ejo ubundi abivuga mu nama ya FPR yabwiraga urubyiruko ngire ngo avuga ngo mwitegure rero ngo moto ngo zikoresha essence ngo zigiye kuvaho hazeho moto ngo zikoresha amashanyarazi ngo nibivaho ngo noneho ngo icyo kibazo nikirangira ngo ni imodoka zikoresha essence zavaho hajyeho imodoka zikoresha amashanyarazi abivuga gutyo mu magambo akagira ngo ni ikibazo cyoroshye ko ari ibintu biza bihutiraho ugapfa guhindura gusa ukabikora uko bivuze bigakunda kandi no mu bihugu bikomeye ibyo ni ibintu byananiranye turabereye mu kanya turareba impamvu n'ahandi byananiranye kandi mu bihugu bikize bikomeye ni ibintu byananiranye noneho rero abo bamotari yabwiraga harimo abavuze ngo barishimye ngo izo moto ngo barazishimiye ariko batangira kugaragaza impungenge yuko ngo moto bazanira ni moto zikoresha bateri ngo igenda hagati ya ibirometero 25 ibirometero 60 ikabirashize ukavuga abagomba kugira gute gusubira aho babaha bateri bakongera bakabahindurira ubwo urumva deja iyo ni handicap ya mbere
donc abamotari baravuga bati nibura bagombye kuduha batiri zitwara izo moto bakaduha batiri zifite ububasha bwo kugenda nibura ibirometero ijana kuko wumva ko ni ikintu kibajena. Ibyo rero ni ntagariho icyo kibazo ntagariho cyonyine ntagariho mu Rwanda honyine cyabaye no mu bindi bihugu cyarabaye. Ngo ikindi kibazo gikomeye muri ibi ngibi ntabwo Kagame yigeze ategura aho tubwe niyo naramukazanyiza moto ikibazo cya bateri cyo kirahari kubera ko mu Rwanda ahantu hose mu ari za Nyabikenke ari za Buhanda ari za ku Gikongoro ku Kibuye ahantu hose aho moto zinyuze zitwaye abantu hagombye kuba hari izo bateri bashobora kuzihindura fasirumu dongo aho ugize hose bateri yagushizeho ku gasantere ugize hose ukaba wahita uyihindura ukagenda ariko umva niba ugomba bateri gushiriho ugasubira hahandi bari kugurishije umva ko ni ikibazo gikomeye. Ubwo ni ukuvuga ngo abakora amatagisi kuri moto hari ibirometero badashobora kurenza ntashobora gutwara umuntu ngo arenze ibirometero 25 kuko nugenda 25 kugera no kugaruka bibaza ya 50 nugera kuri 30 bateri izagushizeho ukiri mu nzira ubu uko ubigenza urumva ko icyo ni ikibazo gikomeye. Icyo ubumva cyo ntibigeze bakigo ntago moto ntako ntago bateri zihindura bateri bashobora kuzihindura mu Rwanda hose ngo zibe ziri ahantu hose aho bateri yagushyiriye hose ube wahita uyihindura umva icyo ni ikibazo cya mbere kiri pratique. Icya kabiri noneho tugera ku modoka ntabwo ni baravuga hano bikoze muziko mu bihugu bikomeye ikibazo cyatumye cya mbere cyatumye abantu batitabira izira modoka zikoresha amashanyarazi usibye ikibazo cy'igiciro nacyo turi bukigereho zirahenda cyane kurusha imodoka zisanzwe ariko nanone ni ikibazo cyo kubona aho basharija izo modoka kubera ko ni ukugenda ugashyira ku mashanyarazi ugacomeka n'umugozi w'amashanyarazi ugacomeka noneho mu Rwanda basigaye babyita ngo ni gucajinga ntabwo abazifite zigenda ibirometero bike nanone umuriro ukabushizemo muri bateri nacyo ni ikibazo gikomeye gituma izo modoka batazikunda. Icya kabiri ariko nta nubwo abazifite babona aho basharija donc nubwo uramutse ugiye kwari ikintu gishyashya ntabwo ubonaho usharija ni ahantu hake cyane naha aho biri ushobora kugenda ugasharija hari sitasiyo ku mihanda nayo hose usanga ushobora kugenda ugasanga wenda imigozi ibiri hari abandi barimo gusharija ukabura uko usharija wumva ko icyo kintu gituma mu bihugu byateye imbere icyo izo modoka batazitabira cyane donc kubura aho basharija. Icya kabiri kuba zihenda ibiciro byazo zirazimbye cyane ugereranyije n'izindi modoka. Icya gatatu na bateri yazo ntabwo igenda ibirometero byinshi ubwo bikaba bisa na kiriya kibazo cya ziriya moto zo mu Rwanda nazo zigenda ibirometero 45 gusa kugera kuri 63 urumva ko ni ikibazo gikomeye. Aha ngaha rero muri ibyo bibazo ari ibyo byo gushajinga bateri z'imodoka cyangwa se kuzihindura kuri za moto iki kibazo ntabwo bigeze bagikemura ni ibintu bagombye kuba baratekerejeho bakavuga bati tuzabanza tubikemure mbere yo kuzana umushinga. Icya kabiri urumva ko Kagame nanone ikindi giteye ubwoba nuko ntabwo yigeze abwira abanyarwanda abantu bakeneye kuba bagura ibyo binyabiziga bikoresha amashanyarazi ngo abahe mbega avantage abwira ati bigenda gutya ziriya modoka zizagira avantage ziriya moto zifite avantage imeze gutya ibyiza byazo ni ibingibi ibi byazo ni izingibi noneho abantu badiskite buri wese afate icyemezo cyo kuzigura cyangwa kutazigura bitewe na avantage abonamo niba abona wenda ibibazo aribyo byinshi abe yazigura cyangwa se azireke ahanga ntabwo nta mahitamo babahaye ni ukuimpoza avuga ngo itariki niyi gutwara moto zimeze gutya bizaba birangiye ubuto zaba yifite ntabwo azakomeza akazi ke bizaba bimugoye ahubwo umuntu akaba yanakeka ko wenda bariya bitwa ko bakora za moto bakoresheje ziriya moto zisanzwe nako bakora za taxi bakoresheje za moto zisanzwe ejo bundi ushobora kubona wenda babategetse kugura izo moto zindi wenda barazibuze noneho haje abandi bifatiye ku kazi. Noneho rero ikindi gikomeye hariya nyine nuko mu bihugu byateye imbere aho haba passage donc bava kuri izo kuri moto cyangwa se izo za izo modoka zikoresha diesel cyangwa esanse bajya kuri modoka zikoresha amashanyarazi haba hari ikigega leta ibifite ikigega ibifite ukuntu leta ibifite ukuntu bitegura
kabanza dabora urebye ni nko kubanza ku passage ya mbere ikintu cy'ambere bakora ni nko ku kugabanya imisoro y'izo modoka bashaka ko ziza ari nyinshi mu gihugu imodoka ndetse rimwe na rimwe ngasanga nta n'umusoro babaza kugira ngo zibe nyinshi ariko bera ko zihenda nanone n'abantu ntabwo ntibabyitabiye nubwo umusoro bari mutoya ariko bo abantu barareba ko ati cyari kiro ni girekire cyane nkurikije amafaranga zigura kwari zihenda cyane ntabwo mbyunguka noneho leta kugabanya umusoro bya bidahagije noneho leta igafata amafaranga muri icyo kigega uzajya kuyigura nkangaha ubwo modoka butoya bakongeraho ibihumbi 400 by'amayero kugira ngo ugure iyo modoka cyashya ariko ugomba kuyigura ari cyashya urumva ko buri muntu ushaka kugura iyo modoka y'amashanyarazi leta imwongeraho ibihumbi 400 by'amayero kuri buri modoka ariko urumva ko kuko ari abantu urumva ni ikigega kirimo amafaranga menshi aho ngaho rero ni ikibazo gikomeye icyo kintu ntabwo bigize bayitegura ntabwo nibaza ukuntu leta izafata amafaranga angana gutyo ikajya kuyongerera ku bantu bazagura izo modoka kandi muzi neza ko hari ibibazo byindi byinshi leta idahemba abarimu idahemba abaganga yageze gutenga mu kigega cya mituweli haraburamo buri mwaka haburamo miliyari 16 ibibazo ni ishyano ryose umva ntabwo nimaze ukuntu bazafata nk'amayero ibihumbi 400 cyangwa amadolari ibihumbi 400 bakayaha umuntu gutyo kugira ngo ajye kugura imodoka ya elektrike kandi batabikoze gutyo bizagorana kubera ko izo modoka zirahenda cyane nta muntu wazisukira ikindi umuntu yavuga nuko hari avantage donc ikintu batababwiye nuko harimo ibibazo muri izo modoka n'izo moto ibyo bintu bikoresha amashanyarazi harimo ibibazo bikomeye bo babereka ibyiza gusa ariko ntabwo babwira ko harimo ibibazo ikibazo cya mbere ndababwira donc mu bintu twagiye tunyuramo ko ni ibintu tubona kenshi ikibazo cya mbere kizo modoka usanga kubera ko bashyiramo batiri inyuma usanga zitwara umwanya muri kofre inyuma ugasanga umwanya urashize icyo bigatuma abantu batazikunda icyo kibatiri cyazo nyine kigenda cyicaye muri kofre noneho bigatuma umwanya ushira cya kabiri ni ibyo birometero nabwo ko zigenda ibirometero bikeya ariko ushobora no harimo n'izigenda ibirometero byinshi ariko ngira ngo izo zigenda ibirometero byinshi batiri ishobora kugenda ibirometero byinshi cyane ziba zihenda cyane icya gatatu nuko izo modoka kuzikanika ntabwo byoroshye donc ni tekinoloji cyashya ntabwo abakanishi basanzwe ashobora kugenda uvuge ngo azagenda ayikanike bisaba ubundi bumenyi bwo kugira ngo bazikanike no ikindi nuko kuzisharija donc kuzisharija bifata igihe kirekire ubundi zatungwa n'abantu bafite amazu yabo n'amagaraje akayagashya mu garaje akarara ayisharija ninjoro bugacya yuzuye noneho akabyuka agenda ariko abantu basanzwe udafite ahantu uzayisharija ninjoro igire donc usanga ari ibintu bikomeye hari nk'urugero batanze aho bati niba abantu batuye mu nzu za etage 6-7 umwe utuye hejuru azabigenza ati niba ufite imodoka uzabigenza ute ariko umuntu utuye hasi afite urugo rwe afite igaraje rye ashobora kugenda akayishyiraho noneho akarara yisharija noneho mu gitondo ikaba yuzuye ariko ntabwo byishobokera abantu bose kandi aho basharija mu buryo bwa public nko hakunda umuntu ajya kunywesha essence cyangwa amazutu ni hake cyane ahantu bashobora gusharija izo modoka ni hake cyane haba ari hake ko nkuko nababwiye ni tekinoloji nshyashya ku buryo abantu bashobora kugira imodoka ukabura ahantu yisharija kandi batiri yagushijeho uri mu giturage bikabira kugoye donc ukabura ahantu yisharija pe donc ni ikibazo gituma abantu batazikunda igiciro cyo ni kinini cyane nababwira ko nko muri nka etude bakoze muri Volkswagen cyangwa barayizi mu Rwanda bavuga ko nk'imodoka imwe imodoka imwe modeli imwe nta kintu na kimwe uhinduyeho imwe ari elektrike ndetse ari elektrike nk'aha ngaha akamodoka gatoya ko mu Budage imwe igura 2024 indi igura 2023 kandi ari imodoka imwe ariko kubera ko imwe ari elektrike indi atari elektrike donc itari elektrike ko esanse ikagura 13 by'amayero noneho iri elektrike ikagura 2024 nizo nabwiraga ni abantu barazitinya kubera ko zirahenda cyane noneho ubwo wenda iyo ugiye gukora imibare ye nibyo nababwiraga nti ntabwo mu Rwanda bigeze bazana nk'uwo mushinga ngo basobanurire abantu bati imodoka zimeze gutya zigura gutya zisora gutya noneho abantu bashyire ku munzani bavuga bati koko izi modoka umuntu yazigura cyangwa se n'umushinga mwiza bo noneho uko bimeze ngo kugira ngo iyo modoka donko ari nk'imodoka ebyiri zimeze kimwe neza imwe ari elektrike ndavuga mu buryo bw'imodoka butoya
kugira ngo nko hano mu Budage kugira ngo iyo modoka izakugirira inyungu nuko ugomba kuyigura ari nshya ariko ukayitunga mu myaka 10 imaze imyaka 10 niho itangira kuzana inyungu iyo uzahita kuzayitunga munsi y'imyaka 10 ntacyo bimaze nuko ushatse wagura indi ya essence isanzwe kubera ko nyine inyungu harimo ariko biterwa n'igihugu wenda n'amafaranga na buri leta yenda ifashisha umuntu ugiye kugura imodoka uko abangana n'imisoro n'ibiki byose na za finance ariko nawe nyine nko mu Faransa iyo modoka itangira kugira inyungu ari uko wenda uyimaranye imyaka 5 ariko ubwo bivuga ko uwayiguze ari nshya ariko nanone leta igomba kuba yaragufashije yaraguhaye icyo bita nkunganire umuntu yabita nkunganire kugira ngo ubashe kuyigonda urumva rero ni ikibazo gikomeye urumva ko umuntu ushaka kuyigura no kwemeza kuguma imodoka nshya kandi ugomba kwitunga nibura imyaka 10 kugira ngo izabashe kukuzanira inyungu aho ni ikibazo gikomeye ikindi gikomeye ahangaha nuko donko iyo battery ahangaha na ikibazo gikomeye gituma mu bituma izo modoka abantu bazitinyazi zira zikoresha amashanyarazi nuko battery yayo irahenda cyane iramutse igupfiriyeho nuko ko kugira ngo yihindure ku giti cyawe wagomba gutanga amayero ibihumbi 8 niba iyo batiri igupfiriye ko amayero ibihumbi 8 bivuze iki rero bivuze ko niba ushaka kugira ngo iyo modoka itazaguhenda nta risk ushaka gufata ugomba kugura imodoka nshya batiri yayo ifite garanti noneho garanti ijyana n'imodoka uko bisanzwe nta imodoka zitanga garanti imyaka 3 imyaka 4 imyaka 5 gutyo noneho garanti yarangira wayiguranye nayo ugomba nanone kwifatira assurance yindi kugira ngo niramuke ipfuye assurance izayishyure kuko urumva ko iramutse gupfiriyeho kugira ngo uhindure battery yonyine ugomba gutanga amayero ibihumbi 8 n'amadolari hafi 900 ubwumva rero ko waba ubihombeye mu wowe urumva rero ko urumva ko ibibazo ni byinshi cyane ugereranyije donc ibyo ni ibibazo batabwira abantu ariko ni ibibazo bikomeye abantu bumva ko ari ibintu byoroshye kuyitunga ko musa donc ntaga ari ibintu byoroshye nkuko bimeze angaha rero umva ko ibibazo birakomeye ikindi yo muri yavuga kubyerekeye environment nuko Kagame ashaka kwerekana ko ari umuntu ukunda ibintu by'ibidukikije mbega umutegetsi uri moderne donc ugomba gukemura ibibazo bigezweho muzi ko muri ubu ngubu harimo kubera inama mu muryango w'abibumbye kubyerekeye ibidukikije kubyerekeye kugabanya ibyuka bihumanya ikirere n'ibiki byose Kagame arashaka kwinjira muri icyo kibazo yerekana ko ari umuntu koko ushaka gukemura icyo kibazo ariko mbibutse ko mu Rwanda nkaba ku bantu ibihumbi 10 abantu bafite imodoka n'abantu 15 gusa mu bihugu by'Iburayi ahangaha ibibazo nyine by'ibyuka bibi Iburayi no muri Amerika ibihugu byateye imbere ku bantu igihumbi abantu baba bafite imodoka ni guhera kuri 600 600 gusubiza hejuru baba bafite imodoka ku bantu igihumbi n'abantu 600 guhera ku bantu 600 gusubiza hejuru baba bafite imodoka ariko mu Rwanda n'abantu 15 gusa bafite imodoka umva ko uburemere Kagame icyo kibazo ubundi ashaka kugiha ntabwo bugifite kubera ko ashaka kwerekana ko wenda ikibazo kiri mu Rwanda gisa naho kiri mu bihugu byateye imbere kandi umva ko mu bihugu byateye imbere hari imodoka nyinshi cyane ugereranyije no mu Rwanda kuko niyo mu Rwanda hari abaturage 15 ku gihumbi bafite imodoka ahandi akaba abaturage barenga 600 ku gihumbi urumva ko ntago ibibazo ntago ari ibibazo bisa uri rashaka gusa nkaho atwereka ko ari ikibazo cya donc gisa n'icyo n'ikiburayi ariko nanone rero donto tujye kuri Kagame ushaka kwerekana ko ari umuntu rwose ushaka kurengera ibidukikije ariko tuzi neza ko ku isi yose hari amashyaka bita aba green urumva cyangwa se aba verde bari abantu barengera ibidukikije uko aba bategetsi tubazi n'aba bari abategetsi ubundi bitwararika rwose no mu mibereho yabo mu mibereho ya buri munsi mu migirire yabo ukabona koko ari abantu barengera ibidukikije ugasanga kuba ngo ushaka gusanga abaminisitiri we muri bihugu bya Scandinavi mu Budage na yose umuminisitiri yari umuntu w'umuveri cyangwa bitanga na ba green baraba barengera ibidukikije ntashobora kugenda mu modoka bira bya Mercedes bya Audi binini cyane bivubura ibyuka bihumanya ikirere we bo bigendera ku magare abo abayobozi baba green ubundi bagafata za tren ntabwo bajya bagenda mu ndege batega tren mbega bakoresha ibintu byoroshye bidahumanya ikirere no mu mirire yabo bakunda ibintu bidahumanya ikirere mbega biri ecologique ariko none tujye kuri Kagame
uvuga ngo arashaka ngo kwigira igitangaza mu bintu byo kurengera ibidukikije. Murebe indege agenda mu buni ndege ni ikintu kiri mu bintu bya mbere bihumanya ikirere. Indege kuko baravuga ati indege ihumanya ikirere inshuro igihumbi na 500 kurenza tre. Indege igahumanya ikirere inshuro 125 kurenza imodoka. Kandi Kagame ahora mu ndege, umva nta muntu numwe ku isi uhumanya ikirere nka Kagame. Umva ko ibyo bintu ashaka kwerekana ni hipokrizi, ni ukwerekana ko ari umuntu ibyo akora ntabwo ari byo avuga, nta nubwo ari byo ashaka, ibyo akora nta nubwo ari byo yerekana. Donko ashaka kwerekana ko ari umuntu w'igitangaza ukunda ibidukikije, urengera ibidukikije, ariko niwe muntu wa mbere uhumanya ikirere kubera imodoka agenda. Murebe ibimodoka afite hari bya Range Rover n'ibindi byose, ni imodoka bivubura ibyuka bihumanya ikirere. Murebe abaminisitiri ba Kagame bagenda muri bya Vewiki, biriya bimodoka bihumanya ikirere, bijipe bya rutura bihumanya ikirere, bihumanya bivubura ibyuka bihumanya ikirere. Nyamara imodoka ziri elektrike ntoya, ziri ekolojike ntabwo zibuze, ariko abaminisitiri b'abategetsi bose bagenda muri ibyo bijipe bihumanya ikirere. Urumva rero ko ibyo kuvuga ngo bagiye kuzana moto elektrike, bagiye gushaka indi modoka zikoresha amashanyarazi n'iki byose, ibyo nta muntu wabye. Ibyo bavuga ni hipokrizi, nta muntu ushobora kubyemera kubera ko ni kora ndebe irutavuga numve. Donc ahangaha iyo ari umuntu w'umugirini wemera ibintu bya environnement, urabikora mu ngiro ukabyerekana, mbega ukabaho muri ubwo buryo abantu bose bakubona bakavuga ati koko uriya ni umuntu urengera ukunda ibidukikije, mbega ugatanga urugero mu mibereho yawe. Ariko Kagame ari mu mibereho ye bwite, ari no muri guverinoma no muri politiki ze, turagera hasi turebe, ntabwo atanga urugero rwiza kubera bira bijipe ziriya ndege. Ndetse tumanutse twagera no muri Caguwa, buriya muri Caguwa naho harimo ikibazo, kubera ko mwabonye ngira ngo abakurikiye TV5 y'Abafaransa mwabonye ko muzi neza ko inganda, bavuga ko inganda zikora imyenda, nyuma y'inganda za peteroli, inganda zikora imyenda ziri mu ni za kabiri mu guhumanya ikirere. Kubera ko bavuga imyenda urayikora ukayambara ukajugunya, ntabwo ari ibintu biri recyclable no kugenda bakajugunya, kandi donc ni mbega ni ikintu gikomeye. Noneho ubu ngubu rero abantu baba green ba vrai barinda ibidukikije barimo guproposa bati imyenda ni mwambara imyenda kesi, mwe guhora muhinduranya imyenda, mwambara imyenda miki gake gashoboka. Ndetse bamwe batangiye no kujya ngo hari tendance yuko abantu bajya bambara Caguwa kugira ngo imyenda iva mu nganda ibe mikeye, donc imyenda igabanuke kubera ko imyenda ihumanya ikirere. Urumva ko umuntu ukurikira ibintu bya ekoloji azi neza yuko nko guca Caguwa ari amafuti. Guca Caguwa ni igitekerezo kibangamiye ibidukikije, ko iyo uciye ni ukuvuga ngo abantu bajye bambara imyenda mishyashya, kandi uko bambara imyenda mishyashya niko inganda zituruna zikora, inganda zikora imyenda zihora zituruna, kandi zandu zikirere ugasanga ari ibyo bintu byo gucacagwa atari kurujika. Kandi ahubwo abumva neza ikibazo kibyerekeye environnement, kubyerekeye ibidukikije, bo baproposa yuko abantu ubwo batangira kwambara Caguwa. Ndetse harimo bavuga ko ubu ngubu abantu bafite tendance yo kwambara Caguwa, ngo Caguwa irihuta cyane ubu ngubu mu bihugu byakize byateye imbere inshuro 20 kurusha kwambara imyenda mishyashya. Ubu ngubu nicyo kigezweho kubera ibintu bya environnement, kugira ngo nyine aba inganda zikora imyenda zikore gakeya zisohora imyenda mikeya kubera ko nyine zanduza ikirere. Urumva ko na biriya kiriya cyemezo cyo gutacagwa rero cya Kagame kibangamiye ibidukikije, ukurikije iyo logique yuko inganda zikora imyenda zanduza ikirere cyane. Ikindi umuntu yavuga ni politiki yo mu Rwanda ubwayo. Murabizi neza ko mu Rwanda hari ikibazo nanone cya nacyo umuntu yagishyira muri politiki ya Kagame, abantu bacukura mu Rwanda hirya no hino bacukura amabuye y'agaciro mu buryo bw'akajagari, badafite ibyangombwa bibaproteja, donc bakavuga ko hirya no hino bavuga ko banduza amazi, donc bajya kurunga kuyungurura ayo amabuye yabo y'agaciro bakayungurura mu mazi, ubwo amazi bakabarayanduje kandi amazi abaturage bakayanywa, n'abaturage ubwabo bakora muri ibyo mu kajagari muri ibyo birombe bagenda nta maske bafite, nta bintu bibaproteja bafite. Noneho ubu ngubu benshi batangiye kurwara indwara z'ubuhumekero, urumva ari uko nabyo ni ibibazo biri ecologique. Mbo ikindi umuntu yanavuga ni ibibazo bya za canalisation. Urumva mwigeze mubona Himbara avuga ati umujyi w'abantu miliyoni utagira canalisation, n'iki byose abakire bohereza imyanda yabo mu bakene ari ibintu byivanze, ndongo nacyo ni ikibazo. Ikindi umuntu yavuga ni ikibazo cya ziriya nyongera musaruro, donc amafumbire
ni imiti bikoreshwa n'abaturage cyane cyane iriya miti yo kwica imyaka imiti yo kwica udukoko cyangwa se kurinda indwara nyinshi abaturage baragenda bakabikoresha ariko yari imiti ni n'uburozi kuko babikoresha mu buryo leta idakontrola itazi uko ntabwo ntabwo bafite ibyangombwa byose bibarinda iyo miti donc bayihumeka bagira gute ibyo ni ibintu byose bitari ecologique donc bishobora kugira ingaruka kuri aba baturage bakoresha iyo miti ikoreshwa mu buhinzi ndetse iyo miti ishobora kwanduza amazi yarangiza abaturage bakayanywa cyane cyane aho bahinga mu bishanga iyo miti yakwanduza amazi n'amafumbire akanduza amazi abaturage bakayanywa n'amatungo akanywa ayo mazi ugasanga ni ibintu birebire cyane rero ntabwo umuntu arangiza ingingo Kagame umushinga wize nabi cyane kubera ko ntabwo ibyateye ibibazo mu bihugu byateye imbere hari ibibazo byatewe byatumye abantu batitabira ibinyabiziga bikoresha amashanyarazi. Ubundi ibinyabiziga bikoresha amashanyarazi ni ikintu cyiza pe, ni ikintu cyiza ariko uri umuntu w'umuyobozi hari ibintu wagombye kwanticipa ukabitekerezaho kuko ibibazo biba byarabonetse ahandi ariko bisa naho we nta nubwo yigeze yihera pe ngo avuga ati ahandi byatangiriye ibibazo bihari ni ibi kandi birahari twabibonye muri makeya ntacyo yigeze akora n'umushinga utameze neza ugiye kumera nka one laptop child umushinga wize nabi ibyo bibazo byabaye ahandi mu bindi bihugu we ntabwo yigeze abitekerezaho ngo abyanticipe abe yashyiraho icyo kigega kizakemura ibibazo abe yashyiraho ngo twabibonye ahantu bazajya basharija ayo ma bateri y'imodoka cyangwa ya za moto donc na infrastructure zihari zatuma abantu batunze ibyo binyabiziga bisanzura neza donc ikindi abanyarwanda ntibigeze basobanurirwa ngo babahe amahitamo babahe bababwire ibiciro ko ibintu bimeze mbega bababwire avantage na za inconvenience zo kugura ikinyabiziga kimeze gutya gikoresha amashanyarazi no kutakigura mbega kugira ngo bagereranye bavuga ati ikinyabiziga gikoresha esansi kimeze gutya kigura aya ngaya kugitunga bitwara aya mafaranga kugira ngo abantu bihitiremo ni ugukoresha amategeko no gukoresha igitugu ikindi kandi nk'uko tubibonye ntabwo Kagame ari umuntu utanga urugero mu byerekeye kurinda ibidukikije do kuri kugabanya ibyuka bihumanya ikirere indege zirivugira ibijipe bya guverinoma ye birivugira na politike ye nk'uko tubibonye mu buhinzi mu gucukura amabuye y'agaciro ni byinshi cyane ni ibintu byinshi cyane ntabwo nta rugero atanga rero ntabwo ari ibintu byo gushima ibintu akora ni ibintu bihubukiweho kandi afite hipokrizi nini cyane ashaka kwerekana ko atari kuko ahumanya ikirere ariko akereka ko ari umuntu umuntu mbega ukora politiki nziza umuntu ushaka ko ikirere kidongo politiki nziza yo kurengera ibidukikije ariko ntabwo ariko bimeze reka mende cyaho ngaho ibindi turabiganira mu kanya reka mere kuri Ange ijambo ni ryawe murakoze cyane mbashimire ku busesenguzi bwiza kandi bwimbitse mutanze abanyarwanda bagomba kwiga ibintu byinshi cyane Kagame ntago wavuga ngo ibintu akubita ku banyarwanda ntabwo ari uko abari kureba inyungu z'abanyarwanda cyangwa se akunze abanyarwanda ko batagira ikibazo ahubwo bashaka kugira ngo yereke amahanga ko hari ikintu runaka ari gukora mu gihugu cyiza kandi giteza u Rwanda imbere cyangwa se gituma isi yose igira kudahungabana wahereye ku bintu birebana na laptop zo mu Rwanda si nibyo gusa ni ibintu byinshi cyane uhereye ku uvuze ibyo Kagame akora nabi wahera kuva muri 90 kugera n'uyu munsi wasanga ari udashobora no kubabona ingano yabyo ariko wenda twigarukire ku bintu birebana n'iki kintu cya Semuhanuka yateruraga kubita mu Banyarwanda avuga ngo guca moto bizagabanya ngo moto mu Rwanda zirapolewa ahubwo yari yarabuze impamvu yari yabuze nyiraba yazana izo moto yazikura mu Rwanda cyangwa se yazihagarika rero aho iki kibazo cya polisiyo kibereye skandali ikomeye ku isi niho rero ashaka gukubitira mwizi abamotari ariko turebye neza tukicara tugatunga tukareba ibintu bitera polisiyo
ni ibintu bitatu hari ibintu bikoreshwa n'amavuta yaba gutunganya ama industries zitunganya ama essence yaba ibinyabiziga byo ikintu cyose gifite moteri gitera pollution noneho ikibindi bya kabiri bitera pollution ni gutunganya imyenda kuva gutunganya kawucu kugera umwenda urangiye ibyo bintu byose bitera pollution icya gatatu hakaza yongeraho nanone ya myenda idakoreshwa yarabaye amadeshe nabyo bitera pollution none tuje mu Rwanda ibintu bitanga pollution cyane nanone mu bintu bitanga pollution bitera pollution cyane ikintu cya mbere mu bintu bikoresha amavuta cyangwa se bikoresha benzine ikintu cya mbere gitera pollution ni indege n'amato yo mu nyanja none mu Rwanda harya abaturage bafite indege ni bangahe rangira ngo ni Kagame wenyine none kataretse kugenda mu ndege bo hano hari ibintu bahoze nsoma mu kanya ku cyegeranyo cyakozwe bagaragaza ko ufashe urugendo umwe akagendana na tre undi agafata indege umuntu ugiye n'indege atanga cyangwa se atanga karubone gukuba umuntu ugiye ni na tre igihumbi na inshuro 1500 mu gihe ugiye n'imodoka ugiye n'indege abamukubye inshuro 120 mwambwira inde ingendo Kagame amaze gukora muri uyu mwaka pataziritse ngo agende ni gakeya se cyangwa se agende miziri ankome cyangwa se izi ndege zitwara abagenzi areke kugenda na bera bidege binini afite kandi bifite kapasite nini bipoliwa cyane niba akunda abanyarwanda icya kabiri mu mwaka wa 2005 abantu bari mu Rwanda banyutse na gatanu cyangwa na gatandatu na karindwi mu Rwanda baciye amagare mu mujyi wa Kigali none waca igare ukareka moto ukareka imodoka mu mujyi hariyo umuntu ari contre policio cyangwa niwe muntu ushaka kwaho policio ngucemwiza mu gatoya nuko mu bihugu byose byo kwisi ibihugu byateye imbere byose ahubwo amagare icyo kintu bankuraje abantu gufata amagare urumva ibiciro rwose bakabigabanya kugira ngo abantu bagende ku magare ariko we arayaca mu mujyi ukomeza urakoze cyane rwose none uwo muntu ukunda abanyarwanda ko hataba polisiyo mu mujyi wa Kigali no mu Rwanda muri rusange agaca amagare harya uwo muntu burya abakunda abo bantu dukomeze urabona imodoka zose zakozwe mbere y'umwaka wa 2003 izo modoka zose zirapoliwa cyane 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 ariko irebye mu Rwanda 99% by'imodoka zikoreshwa mu Rwanda ni imodoka zakozwe mbere y'imyaka 90 mbere ya 1990 bo none uwo muperezida ukunda abanyarwanda yatavuze ati tukore ibishoboka byose dufashe abanyarwanda na leta ibibafashemo n'amabanki ibibafashemo abanyarwanda bagurishe cyangwa se izi modoka zose zo mu myaka ya mirongo guhera muri za 90 se cyangwa imodoka zakozwe mbere y'ibihumbi bibiri zive mu muhanda dufashe abaturage bagura imodoka zipoliwa buhoro niba akunda abanyarwanda katigeze abikora ikindi mu Rwanda amakamyo yose imodoka zose za leta imodoka z'ibigo by'amashuri izo modoka zose zikoreshwa na diesel ndavuga mazutu none kuki batigeze baca imodoka za mazutu mu Rwanda avuga ati njyewe nka perezida ukunda abanyarwanda wanga ko igihugu cyacu kigira polisiyo dukure mu muhanda imodoka zikoreshwa na diesel none umuntu utera polisiyo na abamotari ikindi cya kabiri abamotari moto zirapoliwa nibyo nk'ibindi ariko mu Rwanda
nta ruganda rucura intwaro dufite mu Rwanda, nta mato dufite mu Rwanda, nta nganda zikora imyenda dufite. Kubera iki umuperezida wacu ashaka guca ibinyabiziga mu Rwanda abantu bose bakoresha, kandi umunyarwanda wese uciriritse ashobora gukoresha, abeshya yitwaje ngo no kugira ngo bakoreshe izifite amashanyarazi? Nibura iko ntarabona umuntu agenda kuri moto ikoreshwa n'amashanyarazi, ahubwo usanga abantu bababwira bati nimureke ibinyabiziga by'abantu ku giti cyabo, ahubwo twese twige gukoresha ibinyabiziga bihuriweho n'abantu bose. Niba ugiye na bisi, niba ugiye n'ibindi binyabiziga byose bikoreshwa, ariko iwacu mu Rwanda dufite imodoka nke cyane. Ndagira ngo ubwire ngo kugeza uyu munsi wa none mu Rwanda dufite imodoka 50,000. Imodoka 50,000 nta nubwo zingana n'imodoka abantu batuye muri komine ntuyemo yonyine, komine imwe ntuyemo, abaturage batuye. Hari nduza wavuze ko umunyereke cyuze simbizi ngo ku bantu 12,000,000 ngo hari imodoka 179, noneho bagasanga ngo ari abantu 15 ngo imodoka 15 ku bantu, ku imodoka 15 ku baturage 10,000. Ndumva ariko bihagaze imibare hari simbizi, ibyo byose ni bake cyane. Imodoka 15 ku bantu 10,000, oya ku bantu 1,000, mumbabarire, imodoka 15 ku bantu 1,000. Okay, wenda twemere kwa ruko bimeze, ariko imodoka zi mu Rwanda ni nkeya cyane. Bo none mumbwire namwe, ese uyu muntu ukunda abanyarwanda ni urukundo akunda abanyarwanda cyangwa ni inyungu ze bwite afitemo? Njyewe ntizi nyuma magambo mu bibazo by'ikiganiro, iteka ikintu cyose Kagame akoze ni uko aba abifitemo inyungu gusa, ikintu adafitemo inyungu ntagikoraho. Impamvu ari gukora ibi byose, ashobora kuba agiye kuba akazira kompiyuta babeshye ngo ni one laptop by Chad, nabyo akaba ari isoko afite hano agiye kugenda agaterura ikintu cya gatitiba by'ibimoto, akaza komeka ku Banyarwanda akabona amafaranga, yamara kubona amafaranga nabyo ntibikore w'amafaranga yarangije kuyangasa. Njyewe ndiko bitekerezaho, n'abandi bagira uko bitekerezaho. Ikindi nano nongeraho, niba akunda Abanyarwanda nibahagarike ingendo zidafite 12 mu ndege, noneho bicare barebe ukuntu abanyarwanda bakoresha amagare, noneho ibibazo bikemuke. Ariko amenye ko nanazana izo moto z'amashanyarazi bazazisariza hehe, ko mu Rwanda nta muriro dufite, n'abaturage babuze n'uwo gucana ngo barebe bagiye kuryama. Ese bizakemuka bite? Abanyarwanda babitekerezeho. Murakoze, nabajama n'abandi bagatanga ibitekerezo. Urakoze Ange Katie kwa Emeline. Emeline ndatwumva? Ndabumva. Ijambo ryawe Emeline. Murakoze, muranyumva? Oui, turakumva. Murakoze kumpa ijambo. Semuhanuka ibye n'intuza bye bihora bicuramaho kugira ngo ufete aho kugira ngo rinye umurongo uzamuke, ahubwo we arabicurika. Kuko mu bintu byose twagiye tubona akora, hari imishinga myinshi yagiye ategura, byinshi yagiye ategura, ariko hari ikintu kiba kibiri inyuma. Buri wese uko abitekereje, uko abyumva, araza agakora ibye. Ofete buri muyobozi ugiyeho nta ntuza nta genamigambi rigari ba mu Rwanda, buri muyobozi wese ugiyeho araza agakora ibye. Buriya rero ntibinabatangaze ko hari umuntu wazanye iriya proje, ariko hari ikintu buri gihe kiba kibiri inyuma. Ange yari amaze kuvuga uburyo haciwe amagare, uburyo byagenze gute, ariko nagira ngo mbabwire ngo wenda sinzi niba niwanyu byabaye, ariko nka hano mu Bubiligi uyu munsi nta modoka n'imwe yagendaga, ahubwo abantu bagendaga n'amaguru, abandi bakagenda n'amagare. Ariko mu Rwanda ho ibyabo bihora ari amacuri, bihora bicuramye. N'ubu ngubu hari umushinga urimo gutegurwa
kw'abantu bose bazajya bajya ku kazi bagendeye ku magare aho kugira ngo bajye batega imodoka zibatinza harimo ambutiyaje n'ibiki byose niwo mushinga barimo gukora ariko Kagame ibyo yabirenzeho ntareba mbese ashaka iterambere mu gihugu cye habamo amamodoka menshi habemo ibiki byangiza ikirere ariko ibyo bintu byose ntabwo abitekereza ahubwo ibitangiza ikirere nibyo ashaka kwirukana uyu munsi rero murumva yirukanye amagare ibyo bintu biraceceka amagare yagiwe mu nkengero z'umujyi wa Kigali abantu bayatwaraga barakena urumva gutwara amagare mu mujyi wa Kigali abantu batwaraga imizigo batwaraga ibintu byinshi abantu bakabasha kubaho uve guhaha bakamutwaza ariko ibyo bintu byose nta mushinga bajya bakora nta kindi kibiri inyuma ni ugukenesha abaturage ikindi wenda navuga cyaciwe haciwe murabiza amataxi ya minibus yatwaraga abantu ariko nyine nkuko twabivugaga ngo nta kintu ngo kijya kiba nta kibiri inyuma bagira ngo umushinga wabo we na dodo wo kuzana amakwasiteri ugerweho kugira ngo dodo amasoko yabo abashe kugerwaho ya makwasiteri urumva n'abandi bagurishije ya ama minibus yabo bajya gushaka amakwasiteri babona ibintu birabacanze baravuga bati no ibise noneho turabigenza gute bajya kuzana noneho ngo bibumbire ngo mu mashyirahamwe ngo bibumbire mu biki noneho utari mu ishyirahamwe wese imodoka ze bakazirukana nuko byagenze amakwasiteri ataraya dodo amakwasiteri atarayabo yose bayirukanye mu mujyi wa Kigali ubu sinzi ahantu asigaye akorera naho ngaho byabigeze iby'imishinga rero ya Kagame byo kuzana ngo ibinyabiziga ngo bidakoresha esanse n'ibiki uriya mushinga w'uracuramye mu Rwanda murabizi ko dufite ikibazo cy'umuriro kugeza n'uyu munsi ndibuka sinzi umukino uherutse kuba ni nk'umwaka ushize ahari ndibuka ko stade yabazimiyeho nta umuriro ni mukeya mu gihugu kugeza uyu munsi nta nubwo abaturage bahari abaturage bari mu gihugu ntabwo umuriro babona ubahagije ukibaza ngo izo batteri bagiye kuzajya bashyira mu mamodoka no ku mamoto na hehe bazakuraho umuriro wo kuzajya bazisharija icyo ni ikibazo cya mbere gihari ikindi kibazo gihari abaturage bafite ubushobozi bwo guhita bahindura ibyo bintu aka kanya ni ikibazo gihari murabizi ubukene buri mu Rwanda murabizi ukuntu abaturage bakennye murabizi ibibazo byose bihari ariko ukibaza ngo ikintu kiri inyuma y'ibi bintu ni ibiki buriya rero murabizi imishinga ya Kagame yose ni ibintu ahurutura bakaza bakajugunya bagakubitaho ngaho mwibuka umushinga wa Volkswagen mu minsi yashize ukuntu wagize bakavuga tugiye kuzajya duteranyiriza imodoka mu Rwanda tugiye kuzajya dukora imodoka ibyo byose murabizi ko nta kintu byabayeho bakisanga barazanye amataxi voiture ariyo batwara urumva uko nuko byagenze nta modoka bateranyiriza mu Rwanda niba banampakanye ibyo ngibyo birabareba bazashaka uko babigenza wenda indi proje wenda navuga bagerageje kuzana mituweli yo murabizi ko yafiyarinze abaturage ibiki birirwa bafunga abaturage birirwa babakubita noneho hari aho nabonye umukecuru rwose ngo kubera ko atishyuye mituweli ngo kandi babona ko bageze mu gihe cy'ihinga ngo abaturage bagiye kuyagura imbuto bataratanga mituweli batangiye kubakubita ngo batange mituweli ngo batajya kuyatanga ku mbuto mwumve abayobozi dufite mu gihugu cy'u Rwanda aho kugira ngo bareke umuturage agure imbuto izamutunga akagura bashaka no kugura niyo mituweli ahubwo bo barashaka amafaranga kuruta yuko ashobora kuyashyira muri ubwo buhinzi akabyara ikindi kintu ngo ibyo abanyarwanda bafite umunyarwanda utabasha kurya utabasha kugira gute u Rwanda rwananiwe kumutangira amafaranga ya mituweli iyo proje ya pirimo wenda navuga n'indi proje wenda ya Vizio 2020 iyo imaze n'imyaka rwose urumva imyaka 20 ndumva harimo harabura amezi atatu ndumva mu bintu bagombaga kurwanya inzara ariko murabizi inzara ihari bagombaga kurwanya bwaki ngo abana bari munsi y'imyaka 5 murabizi ko ubu ngubu ari bwo barimo kuguza amafaranga ngo yo kurwanya imirire mibi ikindi kibazo bagombaga kuba ngo nta muturage wo mu Rwanda
uzaba udafite umuriro n'amazi. Ibyo byo byabaye amateka abanyarwanda nta n'ubushobozi bafite bwo kugura uwo muriro, ndetse na rege na wasake byose byabaye ikibazo. Urumva ntabwo bikora neza, urumva. Ikindi kibazo bari barimo kuvuga, bavugaga ikibazo cya nyakatsi, ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko mwabonye yuko basenyeye abaturage, bakoze ibiki. Noneho abaturage baravuze bati badusenyeye nyakatsi hejuru, ariko dusigaye turara muri nyakatsi. Iyo ni imishinga yose bagiye bateganya ijeri. Noneho abaturage murabizi ikibazo cy'umwanda basigaye bafite, noneho bageze naho bafata abagabo bakabambika amakanzu kugira ngo babasebye ngo bajye kumesa imyenda. Umuntu avuye guhinga baramufasha, avuye guhinga yiyambaye ngo natware umwenda, ngo nava guhinga ngo yambare umwenda mwiza. Iyo ni imishinga yabo yose yapfuye, bagombaga gukora muri visiyo zenti. Murabizi ibibazo byo kwa muganga, ibibazo by'abanyeshuri, nta mashuri ahari, nta ntebe, nta ibintu nk'ibyo ngibyo. Wenda navuga n'iyindi mishinga, wenda twavuga ya visiyo 2020, ibi ni ibyo muri visiyo 2020 bagombaga gukorwamo. Navuga ku mushinga wa biyogazi. Umushinga wa biyogazi warasaze mu Rwanda, abantu barasara biyogazi. Ariko ibyo bintu byose biraza bigasakuza bigahitinga bikagenda. N'ibi by'amagare n'amamoto rero nta n'ikindi kibiri inyuma, uretse kuzaza bakazana imodoka zabo bagakubita aho ngaho. Ariko ni ibintu bizaza bigahinda, bakabishyira mu bipapuro, bagatanga raporo ahantu hose ngo twarwanyije. Kandi ikindi mpamvu arimo gukora ibi bintu, murabizi ko igihe yari ari, ndumva ni mu Fransa aherutse kujya mu nama, ndumva ariho bari barimo arimo avuga, ntabwo yigeze avuga ko abanyarwanda bashonje, ntabwo yigeze, ahubwo yagiye kwivugira ibi byuka bihumanye ikirere, nk'aho mu Rwanda nta nganda zihari, mu Rwanda ntaki uretse biriya bidege bye byirirwa byanduza Kigali, na biriya bimodoka bye, murebye ibimodoka biba bimukurikiye n'ibiki byose nicyo byanduza ikirere, n'imodoka n'abazifite n'abo mu gatsiko ke. Undi mushinga wenda navuga ni umushinga wa energy solaire, nawo wabaye ikibazo, nawo ntabwo wigeze ugerwaho. Ni ibintu biza bikavugwa bigakubita bikirukanka. Undi mushinga wenda navuga ni undi mushinga wa One Dollar Campaign, sinzi niba mwarigeze kuwumva, aho babwiraga abantu bose bo muri diaspora ko bagomba nibura gutanga idolari rimwe bakubakira abacitse ku icumu, bakubakira abana batagira ahantu baba. Bubatse igice kimwe, ikindi ntibacyubaka. Ibintu byo mu Rwanda byose bikorwa igice. Ubundi mushinga ni wala One Laptop by Chad. Twahoze turimo tubivuga, ese ibi bintu bajya gukora umushinga w'amalaptopu, nta ntuza, nta mashanyarazi, nta mashuri, birava, abana bucucike, mbese ni ikibazo. Ikindi navuga wenda imishinga yagiye yica abaturage, hari umushinga wo gucacagua, urabona ingaruka zawo, ubukene bwisha abaturage bacuruzaga caguwa, bamwe barahunze abandi bishwe n'inzara. Navuga umushinga wundi w'igihingwa kimwe, urabona inzara bwaki niho birimo kuva ibintu byose, ukavuga ngo rero njyewe kuri uyu munsi umushinga navuga wahiriye Kagame ukaba waramuhiriye, ni umushinga wo kwica abantu. Uwo mushinga wo arawushoboye, nk'uko abyaramwe arabica mu gihugu, arabica muri Afurika ho abica nk'ibimonyo, n'i Burayi murabizi ko yahageze. Umushinga wo kuroga Abanyarwanda ibyo yabigezeho. Ikindi kintu wundi mushinga yakoze ukamuhira ni uwo kubikamo Abanyarwanda ubwoba, buri wese akabamaneko y'undi. Uwo mushinga rwose waramuhiriye, ni ibintu byamuhiriye. N'undi mushinga yakubuye muri Kigali, ariko yateye isuku mu baturage no muri Kigali, ariko isuku yaragiyigira no mu mufuka. Ni ikibazo rero gikomeye, wavuga ngo n'ibi ngibi rero byose birirwa barata ngo ibiki. Kagame nabanza agabanya ingendo ze, aha amafaranga abaturage babashe kubaho neza. Ibi ntabwo ari byo byihutirwa mu bintu abaturage bakeneye. Abaturage bakeneye kubaho neza, abaturage bakeneye kubaho bari mu mahoro, nta rwikekwe, nta ki, abaturage bakabona ibibatunga, aho kugira ngo ubuse byo kugabanya ngo essence dise nkanda bagira nta ki. Mureke mbabwire ibintu byo mu Rwanda ni amacuri gusa, nta gushobora kubyumva. Ndumva ntavuga byinshi, murakoze. Urakoze Emeline, reka tujye kwa Mukabizi. Nawe uratwumva Mukabizi, urahari waje?
Wi ndabumva namwe muranyumva. Wi twigize gushaka turakubura kwera ko rutara wenda telefone yari yagucikiyeho ariko noneho twize amahirwe uragarutse. Ubwo nawe niba wadukurikiye ibyo twavuze kuri ingingo yacu ya mbere ngo wavuga ibitekerezo byawe magambo ahinnye ijambo ni ryawe. Murakoze. Nshimire kandi abambanjije ko babitatuye neza iby'iyi mishinga icuramye. Nanjye rero navuga nti Kagame nta rugero atanga ubwe kuko niwe niba ari mvuga se bayazana uwa byose ahagurukana indege eshatu imwe irimo umugore we na ubwe indi harimo urubyaro iyindi ya gatatu harimo imizigo n'abamurinda niba bashaka kugira ngo azahaguruke n'ibicika yihamiriyo. Ariko ikigaragaza nuko ari we wangiza ikirere kurusha abandi bantu bose babaho ku isi. Ndavuga ku isi ariko. Ejo bundi muri 2000 mu mwaka wa 2017 n'8 Abanyamerika bageze gutya baciye ibihano imodoka za Volkswagen Abadage bakoze muri uwo mwaka kuko bageze gutya bazikora badashingiye ku byo bari ku itegeko bari bavuganye. Noneho izo miliyoni babaciye ibihano bya miliyoni nyinshi kubera ko izo modoka zo mu bwoko bwa Volkswagen bari bakoze ikintu cya manipulation kuko bari bavuze ko bazashyiramo akayunguruzo kazajya nkako nakwita filtre kagabanya ibyuka ibyuka byanduza ikirere. Hanyuma rero barangije babikora bakora imodoka batagashyizemo kandi byari mu itegeko. Izo modoka rero nazo zarama miliyoni nuko zagize gutya bafata ibyo bintu by'ibihano imodoka zigarugwa mu nganda izindi zisubira mu magaraje ndetse nibuka ko naba manager b'uruganda bafunzwe. Hanyuma muri uwo mwaka wa 2018 nibwo Kagame yageze gutya akajya agenda yamamaza Volkswagen tuzafata tuzane mu Rwanda ibiki nuko ukibaza uti ibintu abandi banze ntiwujya kubifata akabizana mu gihugu cy'u Rwanda wumva gikubuye kirimo umutekano n'ibindi byose. Nuko rero mwabonye ikinamico rya Volkswagen ukuntu ryagenze mu Rwanda ariko biriya byose abashaka kugira ngo agaragaze yuko ari umuperezida w'intambwe izirusha irusha izindi abandi. Ukareba rero ukibaza uti ni gute umuntu ashobora gufata ibintu nka biriya yarangiza akavuga ngo byamunaniye ibyo byose byarananiranye mu Rwanda nta ruganda rwa Volkswagen ruhari ndetse yewe n'imodoka nta nubwo ushobora kubonayo n'imodoka nta n'imodoka 30 ushobora kubonayo byagiye nka nyomberi barabivuga bagatera abantu ubwoba bagashyira za lobby mu binyamakuru abantu bakavuga ngo bateye imbere nuko ibintu bikavaho ngaho bikagenda nk'uko abo bambanjije bagumye kubivuga imishinga yabo ikagenda irindagira. Ikindi rero nashakaga kuvuga nuko niba ibyo bya Volkswagen byaranze izi moto arashaka kugira ngo bazijyane hehe. Abantu bafite igihugu kidafite amashanyarazi, abantu bafite igihugu kirimo abantu bicwa n'inzara, abantu batarya, ni gute umuntu utarabashije kugira iyindi mishinga yiga neza abasha gufata uwo mushinga za bateri byo mu Kinyarwanda bita imbikamuriro? Abamotari ndetse baramuganye baramubwira bati ubundi esansi iraduhenda none tugomba guhindura ibi n'ibi. Ubonye nibura ari igihugu cy'u Burundi cyavumbuye nikel gifite bakavuga bati yenda tuzajya tuyikoresha muri ubwo buryo kuko dufite ubundi bukungu twungutse. Niba nta bukangurambaga bwakozwe ngo muri za minisiteri y'uburezi igihe bagiraga gutya bagaca igifaransa bakavuga ngo bagiye kuzana icyongereza bashyireho abantu bahugura abandi noneho bafite ubunararibonye bigisha icyongereza giciriritse abantu bave mu gifaransa bajya mu cyongereza nta guhutaza abantu kubayeho abantu bajye bategura
cyangwa se babanze bavuge bati turafata amezi atandatu twigishe abantu bajye bajya ku ishuri cyangwa bakabikora muri vakansi abarimu bagira vakansi z'amezi atatu. Ibyo byose nta bintu byigeze biba, bagize gutya bazana umushinga huru rupi batura aho ngaho abantu umuntu akajya ajya kwinginga uwazi avuga kongereza akaza agategura bigenda gutyo. Niyo cyatumye urubyiruko rw'u Rwanda rurindagira umuntu akava mu ishuri muri primaire atazi no gusoma no kwandika. Niba rero ubwo bukangurambaga ntabwabaye mu by'ukuri barumva yuko ubwo bukangurambaga batari gukorera izo moto ngo zizajya zikoresha izo mbika muriro zigenda mu minota 20 zikaba zirarangiye, ibyo bazabishobora se bate? Nta mushinga n'umwe bigeze biga kuva Kagame yaza n'agatsiko ke karya ntigahage. Ubu mu mwaka 2019 nibwo bagiye kuvuga yuko ibintu bigiye kujya mu buryo. Ni ugutera Imana agahinda. Ntabyo ntako nabona nabivuga. Impinduka ntayo. Ibyo byose nibyo urebwa ukabona mbese ntaho bajya ntaho bava. Ejo bundi nibutse abantu ko minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yagiye muri Nyamagabe. Ageze muri Nyamagabe asanga abantu barwaye amavunja, hari abantu 2,300 badafite aho ba imiryango 2,300 idafite aho ituye. Iyo miryango 2,300 yiyongera ku yindi 2,600 iba muri Nyakatsi. Noneho hari n'abantu 700 barwaye amavunja. Icyo gihe meya yajya kwisobanura avuga ati ukuntu byagenze, icyatumye abaturage banjye bakena ni uku nguku. Ahubwo ikintu kibabaje ni uko minisitiri atatumye meya yisobanura, noneho ahubwo agatangira kuvuga ko mu minsi mikeya ngo ibintu biraba bigiye mu buryo. Noneho abo baturage, abo badafite mitiwere, abo bafite amavunja ngo bazayahandura, abo batafite aho baba ngo bazababonera amazu, abo baba muri Nyakatsi nabo bazabubakira. Ukibaza utese aba bantu ibyo batakoze mu myaka 25 baraje babikore, barabikora gute se? Niba mu by'ukuri byarananiranye igihe cyose bategetse. Ibi rero nabyo bya za moto ni ugushaka kugira ngo bacurika ibintu. Abo bantu b'abamotari babonye ko ubwo batunze ingo zabo barashaka kugira ngo babakure mu nzira, nk'uko bavanye babo b'amagare yanje yahoze avuga, nk'uko bagiye bakora iyo mishinga yindi icuramye bakavuga ngo bazubakira abacitse ku icumu bakabashingira umwe bagasakara, none amazu yabo akaba yarabaguyeho. Ni ibintu biraho ngaho bidafite umutwe, bitagira amaguru, biraho ngaho gusaba kugira ngo bajye bifotoza bumve yuko u Rwanda rwateye imbere, ababyumvishije bahurure bahutere. Mbese muri makeya ntabwo numva impamvu bafata Kagame afata indege akagenda yarangiza kumva ko abo bamotari aribo bagiye kwanduza igihugu. Abo bamotari nibo bantu bo hasi mu by'ukuri. Igihugu cyacu nta karase mu wayene kikigira, na ukize arakize hejuru, ukennye akennye hasi cyane mu kuzimu. Abo bantu b'abamotari ni nka yo classe moyenne yari hari yagaragazaga ko abantu bashobora kugenda mbese mu buryo buciriritse. Twavuga ari umuntu w'umufonksiyoneri uvuye mu biro akaba yatega akamoto, ari umwarimu akaba yagatega, ari umuturage ujyanye ibintu ku isoko akaba yabijyana. Abo bamotari nibo bari bari aho ngaho. None rero ubwo ni ukuvuga ngo umuntu udashobora kugura iyo mbika muriro yo gushyira muri moto biramugoye. Maze no mu Burayi byarananiranye, abantu bakoresha imodoka zikoreshwa umuriro ni bakeya kubera ko zihenda. Ibyo nibyo bagiye kuzana iwacu? Ibyo abantu barya rimwe, ibyo abantu bahinga igihingwa kimwe, ibyo abantu bishwe n'amavunja, ibyo abantu bavoma muri Nyabarongo ingona zikabarya, ibyo abantu birirwa bacunaguzwa ngo ntiboze bakambikwa amagutiya. Ariko nk'abantu mwe koko mubona igihugu cyacu kitarangabaye? Hari umwana wigeze kureba televiziyo abona umutinganyi yambaye ikanzu, afite ubwanwa aho yashokoje imisatsi nk'iy'abadamu? Nuko arangije arambaza ati se mama, nti ati uriya ni umugore cyangwa ni umugabo? Ndamubwira nti mwana wanjye, nti ni karinavari, nti
cyangwa heroin niko bambari inahangaho yuko byagenze nta kindi nari kubona namubwira kuko birababaje niba ari ubukangurambaga bw'abatinganyi rero bazanye kugira ngo umuntu azajye agaragaraho ko nta sabune afite yo kumesa niba arangiza bamwambura imyenda bamwambike biriya bitakara agatsingo ni amakanzu ubusa abantu b'abagabo bazongera kugira ijambo koko biriya se nibyo bigaragaza yuko bafite isuku mbese ariya amazi yo yico barimo kuvana mu myambaro bambaye ko batatwereka aho bagomba kuyamena ko nayo agenda ashoka mu migezi yindi nayo ikagenda isanga aho abandi bari kuyivoma cyangwa aho inka ziri kumwe muri make rero umuyobozi w'ikiganiro ibintu by'iwacu bigenda nyine macuri burya iyo banditse bavuga ngo bakubuye umuhanda ngo bahanaha ngo cyangwa ngo bafashije abantu mujye mumenya ko babambuye nibigenda amacuri ni uko nguko ikibyihishe inyuma cyakoza mu minsi iri imbere buriya muzakibona ariko abanyarwanda batwumva rwose bashyiremo agatege ingoma igeze aharindimuka aho mubona ibintu nta na kimwe kigenda paga kugeza naho bajya kuvana umumotari mu muhanda ngo agomba kugendesha imodoka imoto ifite iyo ngirwa batiri ngo nimbika muriro aha ngaho niho ruzingiye nka yabanyaho iyo Nyarutarama umuyobozi w'ikiganiro kambasubiza ijambo murakoze urakoze turangiza ingingo ni akantu gato umuntu yakongeraho nuko biriya bintu uriya mushinga wa Kagame ushobora kuzagira ingaruka zikomeye ku bantu b'abanyamyuga abantu bikorera imirimo yabo ugasanga abantu bari bitunze babuze uko abigenza ibi byarabaye no mu bihugu bikize hano umuntu bihugu byatembera umuntu arimo kiriya kibazo cyo kuvuga ngo imodoka zashaje muzisimbuze imodoka nshyashya numva ngo zashaje bisobanura ko zivura ibyuka bibi cyane kuko ari tekinoloji ya kera noneho izavuba ahangaha zikaba inshyashya zikaba zivura ibyuka bikeya kuko ari tekinoloji nshyashya okay ariko muri abo bantu bafite imodoka za kera zivubura ibyuka bibi aribyo ashaka kuvanamo nta n'ubwo wenda tuvuga ari imodoka elegitirike gusa hashobora kuba hari abantu bakora amatagisi abantu bakora ubwubatsi abantu batunda imigati abantu bakora batunda ibintu byinshi ariko bakoresha izo modoka zashaje bitundira amatafari bageze gute abo bantu bose bashobora gushyira iryo tegeko ribabuza gutwara izo modoka zabo kubera ko zifite nubwo moteri zishaje cyane zivubura ibyuka byangiza ibidukikije noneho ugasanga karabahagararanye pe karabahagararanye imirimo yabo irahagaze ugasanga kandi bikaba ahantu henshi mu gihugu ugasanga biteje ikibazo gikomeye ibintu ntabwo babitekereza kuko ahangaha icyo kibazo cyaraje ugasanga aba bantu bakora imirimo abubatsi ababaji abatunda ibintu bagira gute bose bafite izo modoka none se mu gihugu hose abantu bikorera iyo mirimo bakoresha izo modoka za kera wenda za diyeri za kera bizahagarara bigenda bidakaze kazahagarara bizagenda bite ariko leta kubera ko ifite amafaranga nibyo nabwiraga nti leta ibigomba kuba yarateganyije ikigega cyo gukemura ibyo bibazo leta ibaha amafaranga ikavuga iti mushake imodoka nshyashya wenda tuzaborohereza kuzishyura ariko leta nayo igafata amafaranga ikajugunya ku meza wenda bati buri modoka uzagura tuzajya tugushyiraho amayero 70,000 kugira ngo ubashe kuyigura urumva ko leta ibikoze mu mufuka wayo kugira ngo ikemure icyo kibazo ariko ntabwo ndi ko leta y'u Rwanda ishobora gukemura icyo kibazo ikindi gikomeye ni uko harimo abantu bashobora kuvuga bati imodoka zacu zirashaje turashaka kugura izindi cyangwa se moto zacu leta ntizishaka iravuga ko zivura ibyuka bibi turashaka kugura izo za elegitirike ariko si zingi twa dusanga ngo turazigira dute turazishyira hehe ko niba ntemere kuyitwara nawe ntemere kuyitwara urumva ko nta muntu uzayigura rero urumva ubwo ni ukujugunya urumva ko ni ikibazo gikomeye sinzi niba leta izazigura ikazijugunya cyangwa se izazigura izishyire hehe none se umuntu niba kugira ngo agure izo ryo iri elegitirike agomba kubanza kugurisha iyo yari atunze kandi iyo yari atunze ntiyemere kugenda mu muhanda izagurwa nande urumva ko ni ibibazo igihumbi baba batabashije gusobanura ariko bishobora kuzaba urusobe ugasanga abantu babuze aho berekeza kandi bigateza bikatuma abantu birwarizaga bikora akazi kabo gahagarara kubera ko imodoka bakoreshaga zitakemerewe kugenda mu muhanda wumva rero ni ikibazo gikomeye reka tujye ku ngingo yacu ya kabiri ingingo yacu ya kabiri turavuga amagambo umuntu witwa Rutayisire
sinzi niba Chantari ya yatubonera ya, Chantari ushobora kuyatubonera iyo audio wayitubonera byakunda cyangwa ntabwo bikunda bo donc hari amagambo yavuzwe na Pastor Rutayisire avuga kubyerekeye ngo abantu barwaye amavunja ngo ugasanga ngo abantu barwaye amavunja bagenda ba badakoze ibirenge hasi barwaye amavunja mu ntoki ngo ariko ngo baririmba ngo twaremewe kuzajya mu ijuru noneho ngo ikibabaza rero ngo nuko ngo aranavuga ngo abo bantu ngo inzira numva ukuntu byanditse ngo urugendo rujya mu ijuru ngo umenye ruzabagora urumva aho ni ikintu gikomeye kubona umuntu umupasitori avuga ngo abantu barwaye amavunja ngo mu birenge ngo no mu ngo barwaye amavunja mu birenge no mu ntoki ngo urugendo rujya mu ijuru ngo ruzabagora mu byerekeye iyobokamana n'ivanjiri ni ikintu gikomeye ko muzi neza ikintu Bibiliya ivuga ku bantu b'abakene no ku bantu b'abarwayi abantu b'intege nkeya muzi ikintu Bibiliya ibavugaho n'ukuntu Yesu yabavugagaho urumva mugira mu mwese abize iyobokamana mwese murabizi ariko pastor araje avuga ngo abo bantu ngo urugendo rujya mu ijuru ngo rushobora kuzabagora kuko ngo barwaye amavunja ngo umuntu kimwe no ku maguru ngo none ikindi cyamubabaje ngo nuko ngo abo bantu ngo pasitoro ngo harimo abapasitoro ngo babaka amaturo kandi ngo barwaye amavunja bagenda bajinjagira batabasha no gukandagira ngo barwaye amavunja mu ntoki no mu birenge muri none se ngo bwabaka amaturo gute ngo andi maturo ngo icyacumi yavuze ngo ni icyacumi ngo wabaka icyacumi ikindi baguha ni ikihe ngo ko ari amavunja ko ariyo bafite bo aho ngaho twumvikane icyo cyenda dushobora kucyemera niba umuntu w'umukene umwaka icyacumi ubona akeneye cyane koko aho ngaho harimo ikibazo bo ariko usibye ko pastor yabivuze mu magambo adatunganye ngo nta kindi baguha usibye amavunja ariko nanone mwitonde muzi neza ko na Bibiliya hari ikintu hari ahantu ivuga ku bantu b'abakene bashobora umuntu ashobora kuba ari umukene cyane agatura akantu k'ubusabusa muzi ituro rye ukuntu Imana iryakira ntabwo mbyibuka muri bibiliya ko birahari ukuntu iryo turo rito cyane ry'ubusabusa ry'umuntu ukenyine cyane Imana ishobora kuryakira kurusha ituro ry'umuntu amaturo menshi atuwe n'umuntu w'umukire aho ngaho naho muri bibiliya murahibuka bo ariko ntabwo turi mu iyobokamana ariko ngiye ikintu cyambabaje apfa ikintu kigitangaje nuko na pastor avuga ngo abantu barwaye amavunja mu ntoki no ku maguru ngo inzira ijya igana mu ijuru ngo ishobora kuzabagora icyo ni ikintu gitebwo bo noneho rero kubona pastor Rutayisire ababazwa nuko ngo abo bantu babaka amaturo njyewe namubaza nti ko dufite abantu bo mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe abantu bo bakene nyakujya nta bandi bantu bari inyuma mu Rwanda bakenye pe tujye tubona FPR yirwe birukankana mu masaka no ku misozi ibaka imisanzu ya FPR iriya misanzu ngo imisanzu ya ngo y'amarundo imisanzu y'umutekano imisanzu simbizi imisanzu ya farije imisanzu ibintu ibyo ngibyo abo bantu turababona no mu radio ndibuka ko hari abantu ejo bundi bafungaga abagore bahetse abana bavuga ngo bari mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe ngo abantu ngo bazajya baca 500 ngo ku kwezi ngo ya ngo amafaranga y'umutekano niba Pastor Rutayisire anenga abo pastoro baka icyacumi abo bantu barwaye amavunja bakenye kuki atanenga FPR yaka umusanzu abo bantu bari mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe abantu bakenye cyane kurusha abandi babandi bita ngo bari mu bukire bukabije ikabaka imisanzu ko atajya yinenga aho ngaho kuki ataragira kuraje yo kunenga FPR ko abo bantu kandi ibintu arabizi ibintu binyura ku binyamakuru icya kabiri ko ejo bundi yakiraga Kagame Prix Nobel de la Paix ngo umudari ngo Prix Nobel y'amahoro avuga ngo Kagame yakoze ibintu bikomeye cyane donc n'umuntu ugomba ngo umudari w'amahoro byo ntacyo bintu ntwaye ibyo nakazi ke nibamukunda bibiramureba wera niba ibyo yakoze ari byiza ibyo yakoze mu Rwanda kizakibeho za kiziba za tingitingi ibyo Kagame niba yakoze pastor uriya Rutayisire abona ari byiza okay nta kibazo ubwo ntacyo twara mwakira umudari w'amahoro ariko asobanura ukuntu Kagame ategetse imyaka 25 arafite abo bantu nta wundi muntu wategetse ari hano afite abo bantu barwaye amavunja ngo bagende bajinjagira barwaye amavunja mu birenge ngo no mu ntoki abo ni abaturage be ba Kagame
kandi utashyira arabizi ko rwategeka none arimo kumwakira prix Nobel d'Europe kandi azi neza ko nabo baturage ngo nubwo bukene bwabo barenga bakajya kubaka n'imisanzu uwo muntu ufite abaturage bameze gutyo atese imyaka 25 akarenga akajya kubaka no kubaka imisanzu bameze gutyo akabatiraho caguwa akavuga ngo ndozongera kwigurira caguwa uwo muntu niwe arimo kugira gute kwakira prix Nobel d'Europe aho ngaho hateye ubwoba ikindi umuntu yavuga ni ningingo twafatanya n'iri ya bari abantu ngo baza bambaye nabi baka abagabo bakabambura ubusa ku gasozi bakabambika ibizibaho bakabategeka kumisa imyenda bari bambaye kwimesera mu ruhame kugira ngo babakoze isoni ngo noneho bamenyere kujya boga nge kubganya ndabona ari ibintu biteye isoni ni ibintu byo kuri isoni abantu ntabwo nzi ukuntu igihugu gishobora gukora ibintu nkabiriya ntabwo nge mbyumva ni ibintu bindenze ni ibintu muri politiki bidakwiriye reka ndekera aho ngaho ko igihe nta gihe dusigaranye reka ndebe iminota dusigaranye anje dusigaranye iminota 14 anje gerageza wihuta rwose wihuta cyane uhine noneho turi ko twazenguruka dusigaranye iminota 14 gusa ijambo rya anje murakoze cyane kandi mbashimire umuyobozi w'ikiganiro iminota turacyayifite humura dufite nka 44 cyangwa 43 nkurikije koronometraje igihe dufite mu by'ukuri hari ibintu twese tugomba kwibaza kuva ndi umwana batwigisaga ko hariho inzego eshatu zikorana mu gihugu inzego z'ubutegetsi bwite za leta hakaza n'inzego z'umutekano hakaza n'amaegirize cyangwa se insengero ariyo mpamvu bakubwiraga bati leta yubaha abantu bavuga ivugabutumwa kandi ikabereka icyerekezo cyose n'imishinga yari kwerekezamo kugira ngo bafatanye gusakaza ibikorwa mu baturage iterambere rigere ryihute kubera ko abapasiteri n'abigisha iyobokamana ari abantu bahura n'abaturage umunsi ku wundi kandi bakaganira bisanzuye bakongera bakavuga bati iyo igihugu gifite insengero cyangwa se abigisha iyobokamana bakorana neza na leta polisi n'inzego z'umutekano ntabwo zitakaza imbaraga nyinshi cyane ndetse n'ubutegetsi bwite bwa leta ntabwo butakaza imbaraga nyinshi cyane kubera ko abaturage baba bari mu murongo ugororotse nta banyabyaha baba bahari benshi cyane ndetse n'ubucamanza bukabyungukiramo ariyo mpamvu uzasanga isi yose n'ibihugu byose ku isi byubaha abantu bakora umurimo w'Imana kubera ko bazi ko ari polisi kandi polisi y'amahoro ititwaje imbunda itanitwaje imikongoto ahubwo polisi yitwaje amahoro ubumwe ubworoherane kwicisha bugufi no kwirinda kwangiza ikintu cya mugenzi wawe twebwe iwacu mu Rwanda icyo kintu cyo cyabuze niyo mpamvu uriya pasiteri Rutayisire ni mu bapasiteri bakomeye cyane mu itorero rya EAR mu Rwanda n'umupasiteri ushobora kuvuga ikintu kigahindura cyangwa se kikayobya umubare munini w'abayoboke b'iryo dini none pasiteri ukomeye ku rwego rw'igihugu aravuga ati abantu barwaye amavunja bazajya mu ijuru gute banenetse amano batuye bazatura imana amavunja bazabwira imana ibyo bintu bituma nibaza nkavuga ati ese niba bigezaho umuvugabutumwa ukomeye mu gihugu ajya
kuma televiziyo cyangwa se kuma YouTube hari kwigishiriza ubutumwa biratambuka kuma YouTube akavuga ijambo nk'iryo ngiryo, ese turacyare muri wa murongo w'Imana cyangwa turi mu wundi murongo uzana ibindi bintu? Nibo bakagombye gufata iya mbere bakavuga bati ba Kristu bayobozi ba pasiteri dufite ikibazo gikomeye, nimuze duhaguruke tubwire leta ibi bintu bihagarare, nimuze twebwe twegere aba bavandimwe ubu bushyo bw'Imana, uyu mukumbi w'Imana, aba bavandimwe muri Kristu tubicaze tubahandura amavunja, aba bana bishwe n'inzara tubagaburire kubera ko ari umuhamagaro wacu. Ariko ibyo byose nta munyarwanda muri abo bitwa ko bakomeye bireba, ahubwo bose byabaye ikiro ry'umugani. Aricyo cyacu natangira mvuga nti iyi igihugu kiyobowe neza, idini na polisi birakorana, inzego zibwite za leta n'idini birakorana, abaturage bakazamukira rimwe kubera ko bafite imyumvire imwe. Twebwe bacu mu Rwanda dufite abaturage bari kuri nivo ebyiri zitandukanye, hari abibona ko bari mu bicu, hari nabibona ko bari munsi y'ibirenge by'abandi. Abo bari munsi y'ibirenge barwaye amavunja. Niba n'abapasiteri bahagarara bagatinyuka bakabivuga kandi bazi ko bagombye kuzamura ubwo bushyo bw'Imana babwerekeza muri paradizo, ahubwo bari kubwerekeza mu gihonomo, bari kubwerekeza mu irimbukiro. Ntabwo wambwira ko uzicara ari pasiteri wigisha umuntu urwaye amavunja n'umurongo uri kumwigisha awumve, ntabwo uzafata umuntu wishwe n'inzara ngo mwigisha byumve, ntabwo bizashoboka. We azaba afite ahandi hantu ari. Mbo ibi byose rero bikwereka icyerekezo igihugu cyacu kirimo, bikwerekeza urukundo abo bantu bose bambaye ayo makostimu meza, urukundo bakunda abanyarwanda, kandi koko ntibatinya kubaka icyacumi, kandi koko ntibatinya kubasengera ngo bari kubasengera. Umuntu ufite amavunja, umuntu wishwe n'inzara wamusengera bikamufata, ayo mavuta bavuga y'Imana yamufata. Ngiki kibazo cya mbere gikomeye dufite mu Rwanda, kikanahura na none na kira twabonye mu karere ka Rulindo mu murenge wa Base, aho umuntu w'umugabo bamukuramo umwambaro ko karubanda, bakamwambika ikanzu y'umutegarugori ngo namese umwambaro we. Ikibazo gihura na kiriya nahoze mvuga kuri bavuga butumwa, ikibazo ntabwo ari uko yambaye umwenda mubi abishaka, kwambara neza ntawe bitabera, gusa neza ntawe bitabera, kuba atabikora nuko nta bushobozi, kuba atabukora nuko ari amabura kindi, akavuga ati nabikora ntabikora nta kundi ngomba kubigenza, ntafite isabune yo kumesa, ntafite imbaraga zo kujya kuvoma ayo mazi kubera kwishwe n'inzara, nta n'ubwo yabonye n'icyo gushyira mu gifu. Kandi koko nibyo, wambara neza kubera ko mu gifu harimo agacucu, umesa umwenda kubera ko wishimiye kujya abandi bari, kuba wagera igihe udashobora kumesa ukajya mu bandi utameshe nuko wageze mu bwigunge, ukagera no mu bwihebe utabona umucyo uri mu mwijima gusa. Icyo nicyo abayobozi bayoboye igihugu cy'u Rwanda bagombye kubanza kumenya, akaba aricyo kibanze bakemura. Ndabyibuka kera ndi umwana, najyaga mbona abantu mu kwezi kwa karindwi
igihe ikawa yabaga yeze barangiye gusarura bajyanye ku magurishirizo sizeni yabaye wabonaga umuturage warutuye muri nyakatsi kubera afite ikawa yayikoreye neza ukabona bazamutse imisozi bamanutse imisozi bikoreye amabati bakubaka amazu mashya bakagura inka bakagura amasambu bakambara neza bagasirimuka bakajya ku dusantire bambaye neza bakarabye bakenyeye ababyeyi bafite imishanana basokoje uruhanika bashyizemo urugori ibyo byose nta leta yabirukaga inyuma babikoraga kubera ko bumvaga bishimye niba uyu munsi wa none umuturage utuye kuri base ku muhanda adashobora kumesa umwenda umuturage utuye Buyoga azawumesa ryari ntago bishoboka niba umuturage utuye kuri base bamuhagarikira ngo amese umwenda umuturage utuye mbyo umuturage utuye za Nyamaseke hejuru mu misozi umuturage utuye ku Gisenyi iyo hejuru mu misozi mu ibere rya Bagogwe n'ahandi ameza ati ko abo bantu batuye kuri base ari Nyarurembo abanyarwanda bagomba kwibaza ibyo bintu ese bizake nyirabayazana ninde ko abo bantu muri za muri za 92 bakarabaga bakamesa muri 2005 bakaba barakaraga bakamesa 2019 bakaba badashobora kumesa ikibazo ni ikihe ese ni ukuvuga ko ari iterambere ryabaye ryiza cyane mu Rwanda noneho abaturage bararengwa bibagirwa no kumesa ese tuvuge ko ari umunezero n'umudendezo ntabwo bishoboka ahubwo abanyarwanda bageze mu gihe cy'ubwihebe bageze mu gihe cy'akababaro bageze mu gihe cy'agahinda tugarutse mu gihe cy'intambara cyagiye abantu birukaga akamara ukwezi adakaraba akamara amezi abiri amezi atatu adahinduye umwenda wo yirwanye mu ishyamba wo yirwanye mu mwobo ariwo acyambaye ikibazo kiri ku buyobozi bw'u Rwanda ikibazo kiri ku madini mu Rwanda ikibazo kiri ku butegetsi bwite mu Rwanda ndetse ikindi kibazo gihari kiri ku nzego z'umutekano mu Rwanda nta munyarwanda wishimye nta n'umunyarwanda unezerewe ngaho aho bimeze ntizige magambo n'abajyamo n'abantu bagatanga ibitekerezo urakoze Ange reka tujye kwa Emeline uratwumva halo ndabumva Wewe ijambo rya watanga ibitekerezo byawe Emeline. Murakoze. Kintu nabonye kwa Rutayishira Antoine rero. Ubundi ibintu yarariho avuga ni ibintu bihabanye n'ibyitorero rikora. Ubundi muri mu bintu itorero rigomba gukora bagomba kwigisha ijambo ry'Imana. Ibyo wenda bashobora kuba babikora. Ariko ibintu byo kunegura abaturage ngo ntago ngo kubera ubukene bafite ngo ntago bazajya mu ijuru ahubwo yakabaye intwari akajya kubaza ubatera ubwo bukene kuko Imana yo ntago bazayibaza ko ariyo yateye abanyarwanda ubukene rwose mu bantu bateye abanyarwanda ubukene Kagame na FPR bateye ubukene ahubwo njyewe uyu munsi nakwisabira Rutayishira Antoine agenda baze Kagame ngo kubera iki abaturage bawe barwaye amavunja kubera iki abaturage bawe nta mutekano bafite abantu barara amarondo abantu barara bakora ibiki kubera iki mu Rwanda hasigaye hari ubusambanyi bugeze hariya kubera iki mayibobo zabaye nyinshi kubera iki abantu barwaye bwaki kubera iki abaturage bafite uwo mwanda kubera iki amubaze biriya bintu byose ariko kubera ko abapasiteri b'iki gihe basigaye bari mu bintu bitari ibyabo urumva abapasiteri basigaye bavanga politike cyane kuruta kuvuga ijambo ry'Imana kuruta gukora ibikorwa biri ntuza ubundi barugombaga kubwiriza ijambo ry'Imana bagakora n'ibikorwa des actions sociales njyewe ndabizi kera kwa papadiri hari ibintu bajyaga bakora no mu basiramu ibyo bintu barabikora
no mu barokore bamwe amayigrisi amwe yaba protestant nayo arabikora ariko ntago ari yose abikora ubundi kwa padiri haba umunsi bagombaga gufasha abakene abantu bakajya gutonda y'umurongo rwose bakabaha abo baha amabiswi abo baha ibiki bakabahe ibibatunga ubundi icyo ni igikorwa kindi cy'itorero igomba gukora bagombaga kujya bajya gusura abarwayi gufasha abakene abo badafite imyenda yo kwambara bakayibaha abo batagize uko bameze bakubaka amashuri abakubaka amavuriro abakozi babo ababikira abapadiri nibo wasangaga bamwe ari abadiregiteri b'amashuri ari abake ariko haba ubu ngubu umukristo asigaye agera mu rusengero aho kugira ngo bamufashe ahubwo pasiteri akibaza ati umuntu urwaye imvunja azajya mu ijuru ate yabanjije akamufasha niba adashoboye kujya kubibwira Kagame ngo areke ziriya ngendo ze areke amafaranga yirirwa asahura yirirwa yirukankana babanjije bagafasha aba baturage bakennye bakagira uko babaho mu itorero twifuza yuko hagaruka y'ibi bintu byose hagaruka indangagaciro z'itorero zagombaga gukorwa ariko ibyo bintu byose nako bigikorwa ahubwo umupasiteri umuturage aragera mu rusengero ati nudatanga icya cumi urapfuye nudatanga icya cumi se umuntu aratanga icya cumi nta nubwo yabonye yo kurya nta nubwo afite umwenda wo kwambara bakabyaramo rega buriya abaturage bo mu rwanda baragowe FPR zabaka umusanzu ibaka umusanzu wa FPR ibaka umutekano ibake mitiwere ibake nibarangiza nibagera no rusengero babaka yo kubaka babaka ibyo bya cumi babaka amaturo bababwiye yuko tutazatanga n'icya cumi atazajya mu ijuru ntago ndwanya ko abakristu batanga icya cumi ntago mbirwanya rwose bajye bagitanga ufite umutima wo kugitanga kandi bajye bagitanga nta mutima ubacira urubanza ariko ntibakabashyireho n'igitugu ngo Imana irabica ngo Imana irabagira gute njye icyo kintu ndakirwanya mu buzima bwanjye ikindi rero navuga pasiteri rwose bano bapasiteri bo mu Rwanda kandi nabonye bose basigaye babigeraho ugasanga ngo umuntu ngo yavuze Kagame rwose ngo yakoze icyaha niyo mpamvu ujya kubona ukabona pasiteri muzima arahagurutse ati rwose Kagame ibikorwa by'indashyikirwa yakoze agomba Prix Nobel none se ahabwa Prix Nobel murebe ubukene buri mu Rwanda murebe ibibazo byose biri mu Rwanda ubundi umuntu uhabwa Prix Nobel aba yakoze iki ni umuntu waharaniye amahoro ni umuntu wakoze ibikorwa by'indashyikirwa none se Kagame baramuhembera kwica abanyarwanda icyo ni cyo bazamuhera Prix Nobel kubundi umuntu uhabwa Prix Nobel nta maraso aba afite ku biganza bye ariko Kagame arica kugira nawe yica umuntu yavuze ngo ni umwana we urumva mupende Imana imuhe iruhuko ridashira umwana yavuze ko ati uyu ni umuhungu wanjye nawe arapfuye aragiye n'abandi benshi ntavuze n'abandi bamufashije n'abandi bagize gute icyo kintu nicyo bagiye kumuhera Prix Nobel nicyo pasiteri muzima arimo guhagarara ese upasiteri uyu nguyu ntabwo arimo kureba abaturage barimo gupfira mu Rwanda ntabwo yirirwa abona imirambo muri rweru ntabwo yirirwa abona abaturage abo barwaye amavunja ese ubundi ko avuga ngo umuntu urwaye amavunja ngo ntabwo azajya mu ijuru umuyobozi we ufite abaturage barwaye amavunja wazajya imbere y'Imana avuga iki kuri iki kintu nacyo twari dukwiye kukireba uwo muntu niwe barimo kwakira Prix Nobel wirirwa yica abanyarwanda reba muri za Mozambique reba za South Africa yirirwa akora yica abanyarwanda utavuga rumwe na utagize gute wese arica wazajya bica abarasa ku manywa y'ihangu munsi urupfu abanyarwanda birirwa bapfa munsi abirirwa bapfa bambaye amapingu munsi abirirwa bagira gute urumva ikindi kintu gihari u Rwanda rwabaye gereza ndagira ngo mbabwire ngo mu Rwanda ku isi uretse ibihugu wenda birimo intambara ibihugu bikabije u Rwanda ruri mu bihugu bya mbere bifite imfungwa nyinshi mu gihugu kandi hashize imyaka 25 bavuga ko jenoside irangiye bavuga ko hari bumwe n'ubwiyunge bavuga yuko ibintu byakemutse ibavuga yuko igihugu kiri mu mahoro bavuga yuko
umutekano ari wose ariko se umutekano ari wose gute abantu bamaze imyaka 25 bari rondo uribaza mwibuka yuko na mandi taha ya Kagame izaba ari nziba cyuho sadireke u Rwanda rumaze imyaka 5 niba bongera gushyiraho inziba cyuho n'ubundi nta leta yigeze ibaho icyo ni iki ese ikindi icyo gusonzesha abanyarwanda duhora tukivugana nacyo nicyo bazamuhera kuri note reba abanyarwanda bashonje barirwo bavuga bati tumeze gutya inzara yisha abantu barwaye bwacyo abasaza bacuramye imisatsi mana yo mu ijuru icyo guhiga batavuga rumwe nawe no kubica nene yabigize intego reba ukuntu yakenesheje abaturage ushatse kuzamura umutwe reba Rujugiro yamwatse ibintu bye reba kwa Rwigara reba abantu bose yatse ibintu byabo ariko Kagame atekereza yuko naramukapfuye biriya bintu azabijyana nagira ngo ndashaka kwibwirira Kagame ngo nubwo yica abantu nubwo akora ibiki ntabwo yarushaga ubugabo Kadafi ntabwo yarushije Hitler ntabwo yarushije Mussolini bano bantu bose bamubanjirije bari barabaye ibihangange Kagame ajya amenya yuko atigeze abaruta nta n'ubutwari yabarushije nta ni nangiye kuvuga ngo ni cyakabiri nta nakace na gato yari yakora urumva ariko ukabona umuntu arirwa yigamba arirwa yikora ibiki yarangiza ngo ni bamuhe prinobel yo kugira gute yuko yirirwa yica abantu kugahera yuko yirirwa arasa abaturage yuko yirirwa basanga mu bihugu bahungeyo kandi nta muntu wica impunzi umuntu wakunze ntabwo ugomba kumwica aba yarenze umupaka aba yagiye ariko ni ibintu bitangaje ibyo mu gihugu cyacu bigenda nta maguru mana yo mu ijuru barangiza ngo prinobel n'imitungo ya rubanda yirwa yiba prinobel n'abantu yica bakabyarama ngira ngo ejo bundi bari bariho bavuga yuko abantu Kagame amaze kwica kuva muri 1994 bamaze kurenga miliyoni 6 zirenga ukibaza ngo uyu muntu ni ukeneye guhabwa prinobel reba abantu muri Congo yirirwa ajya kurasa yirirwa ajya kwica yirirwa agira gute ibyo bintu ni paseri utayisire wenda niba ntanamwumva bazanamuntumireho urumva kuko ugatinya uko kavuga ngo Kagame prinobel ahubwo Kagame ndumva n'uwamwicaye abakozi ikosa rikomeye Kagame yubatse gereza nziza impanga ndumva bakagombye kuyifungura akaba ariwe bayijyanamo urumva nirahe ntago hakwiriye kubera ko babaho mu buzima bwiza bazamujyane mpanga ajye kurebye icyo abandi bamurushije abo yirirwa afunga abo yirirwa agirira nabi abo yirirwa abapfuye amaso abagize gute ibyo bintu ndumva hari igihe ibintu biba birenze umuntu Edouard murakoze urakoze Emeline reka njye kwa mukabizeye ubwo nawe wafata ijambo warangiza ukanasezera kuko iminota iragiye ijambo ni ryawe murakoze kongera kunsubiza ijambo ntabwo ntandukanya n'abandi Emeline yihangane kuko bamugane hari igihe birenga umuntu ariko ibintu byisa na mitima mu Rwanda ntabwo bigenda pe kugira ngo Pasteur Antoine yihandagaza avuge ngo arasabira igihembo cy'amahoro Perezida wa Repubulika nta nubwo nibaza niba ari ugomba kubimusabira ikindi nanone nuko mbona muri iryo sanamitima hari umuntu uvuga ibintu bijyanye umuntu w'umwuka ntakorana n'imirimo ya kamere ahubwo yihatira kwera imbuto z'umwuka none se mu by'ukuri murambwira ngo arajya kuninura abaturage bafite ayo mavunja none ko bafite urusengero bakicaye bakabwira abantu bati buri wese azajya afasha umuntu twabonye aha ngaho ufite imvunja cyangwa se akazagenda akabwira Perezida wa Repubulika bagakoranya abapolisi n'abasirikare ko bahari bagakora igikorwa cy'amahoro barangiza bakagenda bakubakira abo bantu aho kugira ngo babe mu mukungugu babashyiriremo agasima nibarangiza banabafashe nyine babareba ukuntu babafasha ibyo rero ntabyo bitayeho ntekereza ko umuntu wishongora kuriya mahari navuga yuko yishimiye ko abo bantu batazajya mu ijuru
none se ubundi ijuru nirihe ko ari byo tubonera hano ku isi wagize ngo ni ukwirirwa tuvuga ngo tuzajya mu ijuru ijuru ni ryo umuntu wakoze cyane agakira yarangiza akumva uburyohe bw'ibyo yakoreye ese aba bantu barwaye amavunja babujijwe guhinga bahinga igihingwa kimwe barangiza bakabura amafaranga yo kurihira abana babo za mitiwere n'amafaranga y'ishuri uwo muntu mu by'ukuri umwana asiba ishuri bakamuca amafaranga 2000 uwo muntu urwaye ayo mavunja yabura babona ko afite umwanda barangiza nawe cyangwa atazi no gusoma bakamuca ayandi 2000 uwo se niwe uzajye uzavuga ngo azazamuka ikintu nshaka kuvuga hano rero kuri aba bapasiteri hari inkuru mfite ni iyo muri 2019 imaze umwaka iyo muri 2018 nako mu kwezi kwa cyenda kuri 2029 Pasiteri Mpyisi yakebuye Bishop Rugagi na Apotre Gitwaza icyo gihe Rugagi yagize gutya asohora agatabo ako gatabo ngo Bishop Rugagi ngo aherutse gushyira ahagaragara udutabo avuga ko ngo ari utw'ubuhanuzi ngo kamwe kagura 10,000 gusubiza hejuru utu dutabo ngo Rugagi avuga ko dutanga abagabo akazi n'ibindi icyo gihe rero Pasiteri Mpyisi yarimo avuga ati mu by'ukuri mu by'ijambo ry'Imana ntabwo ibingibi bishoboka yanenze cyane ubuhanuzi bwa Gitwaza nyine na Rugagi avuga ko ari ubutekamutwe none rero Mpyisi nawe mu by'ukuri ni umuntu w'inararibonye ariko nashakaga kugira ngo mbwire abantu batwumva n'abanyarwanda bose babyumvireho ko nta sanamitima rikiba mu Rwanda none se ko abasirikare aribo bayoboye insengero zo mu Rwanda ujya kubona ukabona umuntu ni umudemobe yavuye mu gisirikare iki gihe n'iki ariko muri rwa rwego rwo kugira ngo babuze abaturage uburyo n'amahwemo bakabashyiramo abo bantu bo kubaneka umuntu wajyaga yigisha akaba umupasiteri akaba umudiyakoni akazagera ku rwego rw'umupasiteri amaze kwiga ibintu bizima abasha kubwira abantu abasha kuvugana n'abingo zayoberanye akigisha abantu ibintu bikajya mu buryo noneho bakazana umuntu rero uvuye mu ishyamba cyangwa se umuntu wamenyereye nyine iby'igisirikare wirirwa batwaye imbunda se nk'uwo muntu niwe uzajya gusana imitima y'abantu mbese ko tuzi ko n'abasirikare mu by'ukuri nabo bafite ibibazo reba umuntu warwaniye igihugu kuva muri 90 kugeza na n'ubu ngubu akaba nta mahoro aragira abantu bambaye za bote bahora ku marondo mwabonye ubushize abana bafata bakabajyana ku marondo bafite imyaka munsi y'imyaka 15 ukibaza urwo Rwanda rutakigira umutekano abasirikare bahora bambaye bote inzara zavuyemo ni Rwanda nyabake urwo Rwanda nirwo bavuga yuko umuntu w'umuturage wabuze uko agenza byayobeye noneho akavuga ati reka mpungire mu kiliziya cyangwa mu rusengero akagenda agahura n'uwo musirikare rero uvuga yishongora nka twana ati urwa amavunja ntazajya mu ijuru harya ubwo murabona u Rwanda rugana hehe nibabazi w'ikiganiro rero ntabwo navuga ibintu bibera mu Rwanda ngo mbirangize ariko ikintu mbona nuko aba bapasiteri bakwiye nabo kwikubita urushyi noneho bakumva ko mu by'ukuri niba uhagaze mu bintu utabirimo burya nawe uba urimo gukosa kandi amaherezo bizabageraho ntabwo tubivuga tubifuriza ibibi cyangwa iki dufite uburenganzira bwo kuvuga kuko ibyo tuvuga bijyanye n'iby'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ivuga kandi dufite uburenganzira bwo kuvuga ko twebwe ntawe dufata umunwa ariko niba uzi ko ibintu utabyemera wivangavanga ufata amasaka uyavange n'amasakaramentu ntabwo ibyo bintu bigomba kubaho ibi bintu byo gufata abantu bakabambika amakanzu mu kanya nari nabikomojeho mvuga ko ari ibintu bigaragaza ko hari bashobora kuba barimo gukora publicite y'ubutinganyi njyewe ntabwo mbizi ariko ushyize mu nyurabwenge yawe ubona ko ari ugusuzugura umuturage uhava akagera ibi rero ntabwo ari byo twaharaniye ibi ntabwo ari ibintu bituma umuturage yishyira akizana mu by'ukuri rero njyewe nta prix nobel cyangwa se igihembo cy'amahoro mbona Kagame akwiriye nta n'icyo namwakira kuko Kagame yaje n'agatsiko ke ari abantu baje ari amabandi yo kwiba abantu
barya akaribwa n'akataribwa none sahimagingwa ya rero buri munyarwanda wese nahaguruka yumve ko bimureba nahaguruka yumve ko nadahaguruka ngo arwanye uko abyumva niho hahandi he nubundi ntacyo ntacyazunguka abantu b'abanyagitugu nubundi niko bagenda ba Mussolini ba Stalin ba Hitler na ba Idi Amin bari baraba abantu b'abanyagitugu ariko si ubu ngubu bari hehe mu byukuri rero umuyobozi w'ikiganiro ntizimbye mu magambo genda abwira Kagame arya rimenge nta mvurirwa ntihite nabo bapasiteri biyita ngo na bapasiteri bashaka kunyega abaturage ntabwo mu byukuri iki gihe ari cyakindi twavuyemo ibi myaka 25 irashize bayobora niba batarasereye abaturage kurwara nkinda barasibye iki gihe rero kirageze ngo noneho Imana igaragaze ko yumva abantu koko imanura ukuboko kwayo umuyobozi w'ikiganiro rero mbashimire mwitwabanye shimire team yose y'ikiganiro cy'imibereho mibi y'abaturage n'abari kubuhanga bw'ibyuma n'abazatwumva n'abatwumvisha uyu munsi murakoze mbasubije ijambo urakoze mukabize nawe wakoze rwose urakoze kuba waje mu kiganiro cyacu kadutera inkunga ko dubitekerezo turagushimye cyane ubwo naho ubutaha Imana ikurinde Ange nawe wafata umunota umwe cyangwa ibiri ugasezera Ange ijambo ni ryawe murakoze cyane mbere ko nsezera hari akantu gato nshaka kubwira abanyarwanda cyane cyane abari mu gihugu igihugu cyacu gifite ikibazo gikomeye kubera ko umuturage nta hantu na hamwe ashobora kwihisha nta hantu na hamwe ashobora guhungira ibibazo bikururwa binaterwa n'aka gacika kayowe na Paul Kagame kubera ko naho umuturage yakagombye kubona ubuhungiro mu rusengero abapasiteri nabo bafite inkoni nk'iyo Kagame yitwaza kandi Yesu Kristo yaravuze ati ntabwo naziye abakomeye ahubwo naziye abaciye bugufi n'abababaye none abababaye mu Rwanda basigaye babakubuza umweyo bakajugunya inyuma y'amarembo kandi ngo ari insengero z'Imana kugira ngo ibi byose bizacike nuko buri munyarwanda wese afata akababaro ka mugenzi nk'ake kandi akumva ko umwana w'undi ari nk'umwana we kandi akubaha ko kuba mu Rwanda ari ukuri umunyarwanda atari ukusa cyangwa se atari ukureshya ahubwo ari ukuri umunyarwanda kandi umuntu wese arahinduka ariyo mpamvu avuga ngo evolution ibaho kandi nabo bose ngira ngo ntabwo uko bameze ariko bari bameze mbere ibintu byose bihinduka bitewe n'uko wishimye cyangwa se ubabaye umuyobozi w'ikiganiro mbashimire kimero twabanye mu kiganiro yaba Emeline yaba Mukabizeye nshimire Chantal ateje kubanga bw'ibyuma nshimire baduteze amatwi ndetse n'abazatega amatwi n'abazatwumva hanyuma Imana ibarinde naho gusubira kandi ikomeze no kurinda abanyarwanda bamerewe na rumako urakoze Ange ndagushimiye cyane rwose kuba nabaje gutera inkunga ikiganiro cyacu ariko bo yikorera nyine birumvikana ntabwo uje usiba Imana igufashe ikurinde ikurindira abawe bose ubwo tuzabona na mu cyumweru gitaha reka njye kwa Emeline murakoze nagira ngo mbwire abanyarwanda ngo bihangane nta mvura idahita kuko hari byinshi byagiye bibaho intambara ya mbere y'isi yose yararangiye intambara ya kabiri y'isi yose irarangira n'imyaka 25 y'abanyarwanda bamazemo bari mu Kinya nagira ngo mbabwire ngo nibihangane nta mvura idahita kandi bareke kuguma bahetse bihehe bazi ko ngo bahetse umubyeyi wirirwa utatse wese wagize gute ati tugiye kuregera Kagame ariko bamenye ko nta mpuhwe na nkeya abafitiye ndumva aricyo nababwira nkaba nshimira uyu muyobozi w'ikiganiro nshimira Serge na Chantal ku bwitange bwabo nkaba nshimira abafatanyabikorwa mu kiganiro cyacu nkaba nshimira abari baduteze amatwi ndetse n'abazadutega amatwi ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange nkaba mbashimiye murakoze urakoze Emeline urakoze Ange urakoze Mukabizeye urakoze Chantal na Serge mwadufashe ku buhanga bw'ibyuma abanyarwanda bose badukurikiye turabashimye bakunze baradiwe itahuka bose turabashimiye
turabasaba kugira ngo ubone abanyarwanda bose turabasaba kugira ngo bahaguruke bagira icyo bakora natwe ibyo dushoboye tuzabumye tubatabarize ntabwo tuzahwema kubera ko cyaduhagurukije murakizi akarengane kabera mu Rwanda niko kaduhagurukije kandi akarengane ntikararangira igihe cyose akiri akarengane uwakorerwa wese aba mutoya aba mukuru uwariwe wese umunyarwanda wese ntabwo tuvangura umunyarwanda wese uzagira akarengane tukabimenya tuzamutabariza kubera ko ibibakorerwa natwe bitugeraho bikatubabaza nicyo nababwira ko cyaduhagurukije cyane ntabwo rero dushobora guceceka igihe cyose abanyarwanda bakibabaye kubera ko akarengane bagira natwe katugeraho bikatubabaza cyane ubwo rero mwese mbifurije ijoro ryiza abadukurikiye tuzabonana ku wa kane w'igitaha Imana ibarinde yari kabagemeduari wategura iki kiganiro akanakibagezaho ijoro ryiza kuri mwese.